kakuri inkono kumashyiga nuko yambwira ngo kandagira muziko nose sindashya urashya nyine bamwe usanga icyamutwitse umubiri wose aba yatindiganisha aka kagurukano shire ndimo gushira imbere kano barakarahiye kuva hakugeza niko nashyiraga muziko buri giye niko akandagizaga ko nashyiraga mu ngo nakaguruka kibumoso ndashima Kristo ruko yakarinze na harabo gitwika nyine kagashyira ariko nge Yesu yarazi ko kazahagarara ubwo kabaho ni nkofu n'uyu munsi cyane rwose irahari ubwo gashyiragamo se ugashya ngashya nyine none se sha ngashya asenure buko kabaye ah yewe wenda dusubiye inyuma gatoya iyo uri umukobwa ujyanwa n'ikidayimoni cy'ikigabo iyo uri umuhungu cyangwa uri gitsina gabo nyine ujyanwa n'ikidayimoni cy'igitsina gore noneho yewe nabonaga cyabakije kuntwara kikazari ikidayimoni cy'ikigore ubwo nk'igikecuru ikigikecuru ya cyaba gifite igicuma cy'inzoga n'inkono y'itabi ukabibona se cyane rwose cyane iyo ubona atangiye kwikanga kiba gitangiye kumurembuza yesu n'umubiri ububona ariko we nyirize nabayagiye erega pamphile umuntu n'umubiri baratandukanye cyane umuntu n'umubiri baratandukanye buriya abarukuri bajya bavuga ngo dutuye mu mubiri ariko ntibabiha agaciro umubiri ni inzu y'umuntu ntabwo umubiri ari umuntu cyaranjyanaga kikangeza ahantu habi ndetse nyine ni kuzimu kuko hari habi pe nasangaga ibidayimoni bifite imitwe minini bifite utuguru duto ngasanga ibyo bidamu biri konsaba nabibicayeho hasanga ibyo bigabo ukonta umwana umwite asanga biri konsa abana bibicanye pasteur buretse gato yupenmene ubwo ziryo bera cyakote wihangane nseke kuko warabotse narabotse nta mpamvu yo kudaseka ni nk'umubyeyi nyine wonse umwana wo kujya ngo nkikiraho ngo umwana we byo nsaba abana bibicayeho kabone iby'ibi mama nanone bitetse ku mavi yabyo byashize inkunguru ku maguru nyine ku mavi biri gushyira inkwi mu maguru umuriro wakakubibero noneho wambaza ngo mbese birababara birababara ikuzimu ntibaruhuka ku manywa na nijoro nubwo aba yitetseho gutyo ubwo se yitetseho ra simbizwa yitetse nyine urabona amavi ukunicaye kigashyira ingunguru ku bibero byacyo noneho kigashyiramo inkwi nyine ariko bibabirira bababarira nyine bararusha inshuti ubwo ni byandi byo bavuga ngo mu marimbi habamo ibintu bari bikubitana kandi abantu bakabihakana noneho nageragamo nkumva biri guseka nkumva biri kuganira noneho nkumva birasetse bimwe biracanye nkabona umuriro uraka hirya noneho nkaba ndikanze nareba umurabyo warabireza ngasanga mpagaze mu bituro kandi abo mu miryango yacu benshi babaga bashinguyemo ba nyogokuru basogokuru nyine nkumva ibintu biragize noneho ubwenge gahita bugaruka nkumva nambaye ubusa nyine kiruka ndi kwerekeza iwacu kiruka guhura n'amabuye hano urabizi ubutaka bwacu n'amakoro sitara kugira ute nagera mu rugo ngasanga barakinze urumva bararyamye baraguna nka saa munani za nijoro bagakangurwa n'urusaku bivuze ko ivyo nibyo abongereza bamwe ngo gutrapotinga no kuba wari mu kanya kamwe akandi ukabura mana we nkumva nyine nagira mu rugo ngakubita urugi nyine kubera ubwoba nyine reba ahantu bo uvuye kuba uri mwirimbi wenyine saa munani urumva ko nta utatinya nagera mu rugo rero ni uku bagakingura bacitse ate yagiye ate mwari muri ye ariko bakaba bazira ubusa kuko nanjye ubwanjye nka nyirabyo sinamenya ngo biranjyanye numva ko ndyamye ngasangaho namanitse bakinguraga mu rugi mu imbere barakinguraga uko bakinze bagiye kuryama bakankingurira uwaciye mu rukuta si ubwo sinzi aho nanyuraga cyangwa bajyaga kuryama ukagusiga hanze reka nkubwire none si imyenda ko yabaga imanitse aho nayo bayimanitse ngiye kuryama urumva reka nkubwire njye aka gakiza ibyo nahuriramo nabyo byose ntabwo byanyibagiza ko nakize ibyo nakize biruta intambara nahura nazo uyu munsi inshuro nyinshi gikunda kumujyana ni nako ni nko kumukoresha amakosi menshi
cyase kumutoza imirimo myinshi azakora no wangagaruka yazamutse mu mapeti aba bigenda bimuzamura mu ntera runaka yewe icyo byantorezaga kwari kugira ngo nzabe uguteza impanuka mu mihanda be bari ya gukorora gukorora mbese aguteza abagore avortoma gukuramo inda z'abagore gukuramo inda z'abagore bo kujya ha abantu bari kurwana ngakorera muri bumwe akicundi nibyo byari kujya birantu ubundi nkakore mbese nka bimwe mu bimenyetso byo kubikora byari byaramaze kubima ubundi guteza impanuka ko guteza imodoka impanuka bya no kugenda ukayikoraho ukavuga ngo duhurireyo duhurireyo cyangwa se ukagenda ukakora kunda y'umudamu twite muri nko mu mubyigano muri mu gusohoka muvuye nko gusenga ukakora kunda ye ngo duhurireyo uwo mwana ukozeho ntabwo arara mu rwose muhurire heze ikuzemu yampaye Chiza chira tu te jereshe mishuru Chizi chargwa mona batowe na Yesu Amahoro y'Imana kuri wowe wahisemo gukurikira Beura washyingiwe no buryo bushya Imana iduhaye kugira ngo tuganire abagenzi bicare basubiza agati impembero twicere tuganire ku byahise kugira ngo turusheho gutekereza no kubiri imbere ni impamvu kwa ngo twicere kandi dusubize ubwenge ku gihe kugira ngo tutekereze ku byaho tujya ese turacyafite intego yo kujya mu ijuru cyangwa se twamaze kwitakaza nitwasabyeze upamfire ngize umugisha ku rugendorere nkagera muri Misanze niyo mpamvu umuntu atwiciranye na pasteur ntabwo ari mushya ku muntu wese ukimubona isura arahita abona ko uyu muntu asa nk'umuze pasteur ni karibu murakoze cyane nagira ngo wibwire abadukurikiye tubwire amazina nubwo hari umushaka kubatubonye ari ubwa mbere na cyane ko uburyo nta gusanzwe umenyerewe mu bantu bagutumira kuri kamera ukabwiriza cyangwa se ukaganira n'abantu dukunze kukubona ku ruhimbi gusa murakoze nitwa Vera Pasteur Semajeri Gaspari yego ni pasteur muri ADPR yego mba muri paruwase ya Ruhondo ururembo rwa Muhoza yego ururembo rwa Muhoza ndashima Kristo Imana iguhumugisha cyane unyemerere nkwakire nubwo nagusanze muri Musanze ariko kandi bisa nkaho nanye mbaye nyirirwo ukuntu kubera ko abantu bamenyereye kuri hano unyemerere nkwakire mbanze nsenga Imana na uraza kudusengera dusoza numvise hari abantu bamwe batabyumva pamfiri babubahutse abantu bakuru ariko kandi hano mba ni njyewe wakira abantu nubwo nakoze urugendo nkagenda muri Musanze nkagusanga ariko unyemerere mana mu izina rya Yesu ndagushimiye kuko wera ugakiranuka ibihe byose ntuhinduka hari abantu bakuzi mu myaka myinshi uyu munsi aburahama kuvuze yakuvuga nk'uko yarakuzi kiriyaje kuko utigeze uhinduka no kugeze muri 2022 uri Imana itagajuka bitewe n'uko izuba ryaba ryinshi cyangwa imvura yabuze uri Imana idahinduka uri Imana ishobora byose uko ari kera ni kuri kandi nakuzahora iteka ryose ni ibyiringiro bikomeye ku itorero ariko ni nishyana ku banyabyaha kuko wahanaga kutababara isi ya mbere ntubabara Sodoma ni Gomora ntubabare mu gihe cya Nowa nako nabo uyu munsi azaba babarira niba temera kwakira agakiza duhaye muri Kristo Yesu kandi nk'uko Abisiraheli banze kukumvira ukabakura mu gihugu kiza babahaye cyatembaga amata n'ubuki kwabwira ngo nimutanyumvira nzacyovanamo nko nkivanyemo abakanyaka nane kandi ukabikora igihe cyane kwa Deniza bakavanwamo rwose ni nako umukristo wese udakomera mu byo yiringiye atembanwa akabivanwamo atari uko atakijijwe ahubwo ruko hari ibintu byinshi byashobora kumutembana ndagushimiye ko arinze pasteur nange ukandinda ukabuduhuje uyu munsi kwango tuganire ku buntu bwawe reka umwuka wera be kuri twe cyane kandi nudukurikiye umwuka wera musobanurire byinshi kugira ngo twese dufashwe bisabye Imana mu izina rya Yesu amen pasteur ndagushimiye kwemera kugira ngo tuganire ni ibintu nasengeye igihe kirekire ni ibintu nateguye igihe kirekire bikagenda byanga kubera Musanze ni ntabwo ari ahantu horoshye kuhagenda kandi nanone nawe uzi Kigali ufite gahunda nyinshi zihuta bikanga ariko nshimiye Imana kuko utwemere kugira ngo tuganire uyu munsi nkugendereye numva nifuza kumenya mu byukuri
pasite semaje ni umuntu ki tujya twumva ubwiriza abantu bagafashwa abana karyo ariko nifuzaga kumenya wakijije guti wakijijwe ryari isi ni gute ukomeye muri ibi bintu cyane ko urumwe mu pasiteri bazwi mu Rwanda ndetse muri Musanze ntihagira umunyumva nabi ngiye n'igitekerezo cyanje kuvuga pasiteri muri Musanze umuntu wambere uza mu matwi ni pasiteri Semajere ni gute utaguye urumva ahantu nshaka kujyana ikiganiro dufite abavuga ubutumwa ari guhaguruka nkanje ejo kabiri gatatu yajya ku bamutumira kabiri gatatu akaba yaguye nifuza ko iyo shusho y'urwo rugendo uko wakijijwe ese wahuye n'ibiki muri iyi nzira ese kuki utagwe kandi twaragiye tubona benshi mwatangiriye mu gihe kimwe ko nge nkuzi ndi umwana ugeza kutubwiriza naho ngaho nifuza ko tujyana ikiganiro bo murakoze kutuzirikana mukadusura mwadaye karibu ariko natwe by'umwe ariko tubanje kubaha ikaze hano iwacu mu Musanze Imana iho mugisha rero pasteur Semajere natangiye nivuga ko ndi pasteur muri ADPR mba muri paruwasi ya Ruhondo nshima Kristo rero nakijijwe ndi muto cyane mfite imyaka 9 nakijijwe kubwa amahirwe kuko mu Kristo yaririmbye cyangwa se umuririmbye yaririmbye ngo mu magana menshi y'abanyabyaha yantoranijemo ngo mishutiye rero ntabwo nari uwo gukizwa ntabwo nari uwo kugirirwa ubuntu ariko mu Yesu yagiriye ubuntu nanjye arampamagara yampamagaye ndushye nararwaraga indwara y'abadayimoni kuko mukambwe wanjye muzehe wanjye yakoreraga ibigirwamana cyane rero mu yari yarateguye kubiha ndi yari yarumvise ko nawe yari amfite umugambi uravuze ngo meye muntu ibi bintu ntahane nkuni imbaraga uretse kuri Kristo nyirazo Kristo ni utanga imbaraga kuko Pawulo yaravuze ngo nshubuzwa byose na Kristo umpa imbaraga nkizwa nahuye n'ibigeragezo byinshi ndi umwana nahuye n'ibigeragezo byo kurwara abadayimoni no kurwara igicuri ariko maze no gukizwa pura n'intambara z'uko nari nkijijwe kandi papa akorera ibigirwamana rero maze gukura nabwo komeza guhura n'intambara kuko mwishaka ryanjye nabaye mu nzu yuwahejwe inyuma n'amateka maho komeza gushima Imana komeza gukorera Kristo komeza kuba hafi ye gusa ariko nawe akambwira ko azangirira neza nasenga akambwira ko azangirira neza gusa ngakunda ubugingo cyane kuko iby'isi numvaga ntanzira byacamo ngo mbibone umva rero ntashaka guhomba iby'isi ngo nzabure n'iby'ijuru umva uko biri kose nshaka kubona ubugingo buhoraho ibyo byarankomeje rero mbana na Kristo ntamutezeho iby'isi gusa ahubwo nshaka ubugingo cyane kuruta iby'isi ndamushimira rero kabaye angejeje n'iby'isi yabimpayeho akaba yarampaye aho ntuye buntuye wanjye ndari wanjye ndamushima urumva nakomeza kumbaza urumva aho mpita nsubira inyuma ndahita nsubira inyuma wavutse baraguteguye nk'uzasimbura bivuze ngo papa yari umupfumu yari umupfumu abandwa nkuko nge mvuka barambandishije baranterekereye kubandwa
ubundi bakubandisha ukiri muto ariko waba umaze no guca kenge hare nk'ibyo twakwita gukomezwa nabyo barabinkoreye byo bita gusubizaho gusubizaho ni imvugo y'imandwa imandwa ubundi kubandwa iyo bakubandishe bwa mbere babyita kwatura bwa mbere rwo no kwatura kubandisha ubwa kabiri rero babyita gusubiraho ubwo ni nko kugukomeza muri byo kuno umuntu agira batisima akaza akazanakomeza nabyo niko bimeze ubwo rero iyo mihango yombi barayinkoreye bantegura gukorera shitani urumva rero kugira ngo Kristo ankuraho anzaniwe na mahirwe ntapfa none se ubwo wabivuyemo nabivuyemo Kristo akoresheje abantu be yakoresheje abantu be ntabwo kuvaho byari byoroshye kuko narwaraga byiburi gicuri kabiri mu cyumweru oya none se warutangiye kurwara igicuri ukuze oya natangiye nkiri umwana nyine umwana no kuvuga ngo nabivukiyemo mvuka kumwe ubundi mu ijambo ry'Imana ubundi uruhinja baruzana mu nzu y'Imana tukarusengera yego Kristo yajyanwe mu nzu y'Imana nyuma y'iminsi 8 yego urumva nabyo rero iyo usoho mu kecuru wawe akiva ku kiriri twebwe nyine kujyana mu nzu y'Imana kwari kukujyana mu ngoro ya Nyabingi ya Nyabingi ubwo rugye nimwe najyanywe nyine kumurikirwa izo mana papa yakoreraga urumva rero nabihawe nkivuka abandi bana simwavukanaga nabo barabibakoreraga ibyo bo bose ariko giye kuko ari nge wari wateguwe kuzasimbura papa ni nge wakorewe ibirenze ibindi kubera ikiba gutoranyije ni we mukuru byaragushimye nyine byabonaga simbizi n'undi bwangwa babonaga ufite amaraso akunzwe anyway ndumva jyewe kumenya icyo bahereyeho bantoranye ntabwo nakimenya kuko navutse jyewe babimba nyine nagiye kumenya ubwenge nsanga ari njye watoranirijwe kubihabwa niba ariko byari barabyarabwiwe niba ari byo byari byarabitegetse ntabyo namenye none si ibyo byo kurwara izo ndwara kandi baragutoranyije bagushakaga bike kandi uru wabo nyine bo ni ukuvuga ngo jyewe ntabwo namenya gahunda ya shitani icyo nzi umugambi w'Imana niwo maze kumenya ko Kristo yari afite umugambi mwiza kuri jye yego kuko aha bayagejeje bayimushimiye rero jyewe wenda uko narwaraga abadayimoni n'urugendo rurerure unyemere se nkuzamura mikoro gato ko narwaraga abadayimoni n'urugendo rurerure wenda mbikubwiye uko ibyo nabonaga kuri iriya ndwara y'igicuri uko nyine abadayimoni bazaga jyewe buriya nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima hari ubundi buzima kuko iriya ndwara y'igicuri ushobora kuyirwara bitewe n'ikibazo cya seriva ikibazo cy'ubwonko abantu bayirwara ari ikibazo cy'ubwonko ntabwo babona nk'ibyo bayirwara ari abadayimoni babona burya biratandukanye ikibazo cy'ubwonko we abona umwijima umuzabiranije akumva yaguye hasi kandi niyo akurikiranye neza inama za muganga agafata imiti arakira ariko indwara y'abadayimoni yo niyo ugiye kwa muganga baragupima bagasanga nta kibazo ufite mu mutwe ikindi kandi ni ukuvuga ngo uwo uri buyirware iyo urarwara igicuri nka saa sita ikidayimoni kiri bubiguteze kikugeraho nka saa yine muba mugendana ukibona wakerekana abandi gusa wewe uba ukibona ntabandi bakibona ariko wewe uba ukibona kivuga wumva nicyo kiba gikontorora ubwenge bwawe ntuzi ubwo kiba kivuga ngo iki mu kinyarwanda kivuga mu kinyarwanda je kuko bitera pari raporo naho nibirere nkatwe kuko ari igiciga cya Imana ya papa ubundi yabaga mu rukiga muri za butaro yavugaga urukiga noneho ubundi kavuga ururimi rw'igikonje igikonje ni imvugo y'imanwa noneho ariko nanone agakorana na banyakibungo bari abanyagisaka akorana n'abamasayi
na bakongomani bitwa bandandi ubwo ni muzindi imbaraga bakoranagamo ariko imana ya papa mwenyewe yari butaro pastor mbabarira aho hantu uri gihangana matindi kandi ni ibintu ushobora kuba tarakunze kuvuga cyane uzi impamvu abantu benshi mu Rwanda baraboshye arakizwa ariko kaba uzabona ariko afite ibintu bimuboha barabohwa n'imbaraga z'abadayimoni ibyo bintu byakoranaga gute bon nibyo nashaka kukubwira ni ukuvuga ngo jyewe wenda dusubiye inyuma gatoya iyo uri umukobwa ujyanwa n'ikidayimoni cy'ikigabo iyo uri umuhungu cyangwa uri gitsina gabo nyine ujyanwa n'ikidayimoni cy'igitsina gore noneho jyewe nabonaga cyabakije kuntwara kikazari ikidayimoni cy'ikigore ubwo nk'igikecuru ikigikecuru ya cyaba gifite igicuma cy'inzoga n'inkono y'itabi ukabibona se cyane rwose cyane iyo ubona atangiye kwikanga kiba gitangiye kumurembuza yewe wa mwana tuvuga ngarwa igicuru hari bamwe ubona atangiye kujya yikanga yireba ikintu ubona atangiye kujya yishika nyine yikanga ubona abona mbese hari izindi hari ibindi bintu abona wewe utabona yego ukabona afite ibintu biri kumukanga yewe wababibona nyine kiba kikurembuza kubera uburyo kiba giteye ubwoba erega shitani nta cyiza cye buriya uko abona yishika ntabwo abashaka kujyana nacyo ariko kuko nubundi uburi mu gutware bwacyo kumwe wumva yabiye yavuze ha kiba kimufashe iyo arimo kuba imbifuro kiba kirimo kumuniga kiri kumubwira ngo igihe naguhamagariye noneho iyo atakirashe umugeri buriya ntabwo abaraho kiba cyamujyanye ahandi ni umubiri uba ubona ariko we nyirizina aba yagiye erega Pamphile umuntu n'umubiri baratandukanye cyane umuntu n'umubiri baratandukanye buriya abarokore bajya bavuga ngo dutuye mu mubiri ariko ntibabiha agaciro umubiri ni inzu y'umuntu ntabwo umubiri ari umuntu burya iki cyicaye hano ntabwo ari njyewe ntabwo Pamphile ari umubiri yambaye Pamphile ari mu mubiri ubu nyine ndatuye umubiri ni inzu y'umuntu uwambaye Pastor humura ninshake ndare urumva ikintu cyanzindiye kikamva ni Kigali kandi nkubwije ukuri uru rugendo ruteguye igihe kinini uzi inshuro naguhamagaye yego noneho rero cyaranjyanaga ubwo urumva ko niba iyo atakirashe umugeri ntabwo abaraho cyaranjyanaga kikangeza ahantu habi ndetse nyine nagereranya n'ikuzimu kuko hari habi pe nasangaga ibidayimoni bifite imitwe minini ifite utuguru duto ngasanga ibyo bidamu biri konsa abana bibicayeho nkasanga ibyo bigabo ukonsa umwana umwite akoya biri konsa abana bibicanye pastor buretse gato you phenomenon ubwo ziryo bere cyangwa gute wihangane nseke uko warabotse narabotse mambo yo kudaseka ni nk'umubyeyi nyine wonse umwana aho kujya ngukikiraho umwana we byo nsaba abana bibicayeho kabone ibi mama nanone bitetse ku mavi yabyo byashize inkunguru ku maguru nyine ku mavi biri gushyira inkwi mu maguru muriro waka kubibero noneho wambaza ngo mbese birababara ikuzimu ntibaruhuka ku manywa na nijoro nubwo aba yitetseho gutyo ubwo se yitetseho ra simbizwa yitetse nyine urabona amavi ukunicaye kigashyira ingunguru ku bibero byacyo noneho kigashyiramo inkwi nyine ariko bibabirira bababarira nyine bararushe nshute bararushe kubwira umuntu ko azarimbuka ntabwo abishikira kubwira undi umuntu ko nyuma yo gupfa kwe hari undi mubabaro uhari ntabwo abishikira ariko buriya kubaho uwiteka nibwo bwenge nk'ubwo abo bonse abana babicayeho ni ukubera iki bo ntabwo nabisobanura kuko sinjye mwami w'aho hantu we warabibonaga njye narabibonaga noneho ikindi nkabona ibiri kunywa itabi bishinze imiheha mu matwi kandi umuheha we wonyine w'iyo nkono y'itabi kirimo gukoresha akaba ubwawo wese nawugereranya n'iki ari nk'ingeri y'igiti na warundi mutwaro
rero nageraga yo bikamira ngo urajya kumvomera bindi bikamira ngo urajya kuntekera ku kunshira inkwi gutashya gutashya ya ibindi bikambira urajya kumbagarira nakurikira icyo ndavomera icyo ndasenyera inkwi kikankubita nakurikira icyo ndavomera amazi icyo ndasenyera inkwi kikankubita noneho ikirishije indi mbaraga anjyana kikanjyana mu ishyamba ririmo ibiti binini kikambwira ngo tega umutwe ukorere n'ishami ry'igiti ntarishoboye uriya hari imvugo abantu bakinisha kumva apfuye kuvuga imvugo ariko ataza aho zavuye noneho kikambwira ngo iyo mishinyiko wazanye uriya ndashaka kukubwira imishinyiko imikasiro imishinyiko ariya ni amagambo numvanaga abadayimoni muri 84 yewe mfite imyaka ine rero urumva ubu nizo mvugo zigezweho mani censi biriya bintu ntabwo ari imvugo buryo ikwiriye umukirisitu ni imvugo y'abadayimoni rero nageragayo nkumva binkubiseho igiti nkumva nyine ikuzimu ntibapfa kikamvunagura bikambwira ngo esenya birananiye bikanjyana ahantu hari amakontinera aruta hari ayo imodoka zikoramo esanse bikambwira ngo ngaho tuvomera amazi rwose n'ijerekani ntabwo nayishobora bikakinkubitaho nkumva nyine ibintu biragize bikambwira ngo apfa ngo no kuvoma birakinaniye byishobore byibura kijye kutubagarira bikampa umurima munini uvuye nk'ahantu i Musanze ukagera nk'i Kigali yesu noneho rero ngo nitubagarire ahantu hashinze impindu n'amacumu uruhindu ni impindu ibyuma ni ubwoko bw'ibyuma bakoresha impindu ni nk'inshinge ariko zikora mu bindi bo impindu impindu ni uducumu dutoya noneho ubwo bakambwira ngo ninjye kubagara basi ndakandagira he kumubona ari mwa macumu n'impindu kaba ngo ntabwo biranyica ngo birakwica nyine erega ugire urukundo ni Kristo kuko yagiye ku musaraba ngo dukire ariko shitani nta mpuhwe afite kuko ntawe yabambiwe gusa ahubwo n'uwababambiwe abo yabambiwe Kristo shitani yifuza kubamaraho niyo mpamvu nta rukundo agira gukorera shitani nyine ibihembo by'ibyaha ukajya mu muri uwo murimo ugahinga natinyaga umudayimoni umwe akamfata undi akamfata bikangurukana byageraho bikandekura nkagwa muri ya macumu yes bikankururamo ujeje ubwo bikakujombagura ariko buriya umuntu urwara iriya ndwara ababara mu buryo bw'umubiri akababara no mu buryo bw'umwuka ni indwara mbi utabwira abandi ngo urababara mikoro yawe yamanutse kumwe uyirwara akenshi bibwira gucece abenshi barwara iriya ndwara uzacetse nshaka kuvuga kuko avuga bimubwiye cyangwa agaceceka nyine bikambwira ngo ntabwo uzarya n'urya tuzahita tukwica mu rugo bakampa ibiryo nkabyanga umunsi wa mbere umunsi wa kabiri umunsi wa gatatu nkamara nk'ibyumweru bibiri ntarya kandi sengera icyombo asanga ntarananutse ariko nijoro byanzaniraga amabuye nkarya ngo ni imigati nyine ugasanga ururimi waruciye iminwa yose wayiri ugasanga mu kanwa ni ibisebe gusa weho ubirya ubona ko bikugaburira ariko nyine abakubona bakabona umuntu arya amabuye nyine bagasanga wafashe nk'amabuye wayahikenye ukayamira hano i Musanze hari umwana nasenge nyuma ndumva hashize imyaka 3 n'imbere ya korona gatoya namusenge ni umwana w'umusore ubu ngubu afite umugore n'abana babiri yararongwe twanaramubatije kuko namaze kumusengera arakira we nawe yararwaye nk'uko kwanjye yakubitaga ibirenge hasi bikavibura nka kompakiteri irimo ibintu bikora umuhanda ku buryo yakubitaga ibirenge hasi ahantu ruyo agatira ari umuntu
buriya hari imbaraga tugomba guhungira muri Kristo. Hari imbaraga mbi abantu bakinisha kandi ziriho zihuga ubugingo. Byari byiza ngo umuntu areke gukinisha agakiza, ahubwo ihenze agafate nk'imari ihenze. Uwo mwana twamusengiye akora atyo, yakubita hasi ibiganza bikavibura, noneho afata ikapatoro y'ikoboyi z'ubururu, avuze ngo arashonje. Ubwo yari amaze ibyumweru bibiri atarya, ahita afata ipataro y'ikoboyi arayirya, arayishikuza, abwira mama ati mwanya mwe ibyo kurya. Mama we ni umukristo wacu hano muri paruwasi ya Bukana. Ikoboyi arayirya, arayimira, yayimize se nk'umiriki. Yahise ayifata arayimira, arayirya nyakuri. Arayirya. Mama we ahamagara bakuru ati wa mwana yapatara arayiriye. Aravuga ngurababwiye amushikura n'igitenge cye nacyahita kimira. Ntiyabyitumye. Urumva ngiye ikibazo ngira. Izi ndwara nyinshi z'abadayimoni n'abaganga barazibona, bakavuga ngo uno muntu ngo afite ngo mental disorder yitwa gutya na gutya na gutya. Hari nk'umuntu nzi hari Kigali, hari ikiganiro cyamaze iminsi gisha kuri zaburi cya ari uwo muntu nawe arya imyenda gutyo, arya inkweto, akavuga ngo nakabazo ko mu mutwe afite. None se aho ubwo nibari y'inkweto byibura niyakwituma n'ibice byayo. Kuko icyo umuntu yariye niyagiye kwituma bigaragara. Iyo witumye umwanda buryo usa n'icyo umuntu yariye, sibyo? Icyo umuntu atituma ngira ngo ni inyama, sibyo? Ariko ibindi byo kurya bigira ibisigazwa byabyo biragira. None se iyo koboyi katitumyeho n'agace kayo byibura, icyo gitenge se katitumyeho n'agatoya? Oya, bya bintu byoroshye. None se ikintu wawe ufite mu mutwe cyatuma ukubita ibiganza hasi inzu yose ikavibura, urumva icyo kintu cyoroshye buriya? Ntabwo nabimenye. Ngereka nkubwira ibyo nzi nanyuze, sibyo? Kugira ngo bakureguraga gute? Bon, noneho ahubwo nyine bivuye kubagara uko byanjanye mu mpindu, naragarukaga ngasanga ibindi biracanye bigafata izindi mpindu bigashyira nk'umunguma nakomeretse ngo birimo biranyomora. Uruhindu rushyushye. Ngo birimo biranyomora. Kugira ngo bikurekure rero bikora inama. Uriya umuntu urwari gicuri atsimbuka cyangwa asazanzamuka byamaze gukora inama. Noneho bivuga umunsi bizagaruka kugufataho. Iyo uri umunyabwenge yatariki ibyavuze bizagaruka kugufataho, wirirwa mu rugo kugira ngo nibigukubita hasi nyine mu rugo bamenye aho waguye. Abenshi bikunda gutsinda ku gasozi abayibagiwe itariki, ariko burya abaza umunsi kizongera kumuza kumutwaraho. Iyo bimaze gukora inama rero hazamo kimwe, ubwo nyine biba bigiye kukurikira cyashebuja. Iyo ni umugeri kigukubita, kubita umugeri po kagenda. Iyuguye nyine nka baro bashose. Iyuguye niho wumva nyine umuyaga uguhushe, kuma nk'amajwi, kuma nk'abantu baratangira bavuze ngarahembutse. Ariko burya nibwo ubugarutse mu mubiri, ariko utahoze mu mubiri. Hari ukundi byamfataga gatoya, wenda kugira ngo nde hari nige byavuga ngo bo ngariko ngige tutaragira ngo tuzajya kumukoresha siporo. Noneho rero kuva ngo kunkoresha siporo cyaraza kikambwira ngo ngwino, kikanza nko mu rugo kumanywa kecura ariyo nanjye ndiyo ndi kumwe n'abandi, kikambwira ngo ntiwubereke kugiye weho ihisha. None nkagenda kikambwira ngo ngwino, ngo nubereka ko ndimo kuguhamagara ngo ndaguhana. Nkagenda nzi ko mbatorotse. Urushobora kwibwira ko umuntu urwara abadayimoni abatazi bimuriho, abababajwe n'indwara arwaye, abababajwe n'ikibazo afite, ndetse anazi ko nta zindi mbaraga zamurenge. Rero naye ndacyumviraga nkagenda nzi ko ntorotse, bajya kundeba kikambwira ngo uhagarara batakubona, ngahagarara. Noneho kinkongera nkabareba ku jisho kikambwira ngo noneho ngo genda ngo duri bararangaye, nkirukanka nkagenda nkabacika. Hari ibintu tutatuvuga ngo umuntu ngo yatorongeye, ababizi ko yagiye, abazi ko yanabuze, ariko imbaraga zimanaginga ubwenge bwe
ta ziba zirenze uko we yakwikontrola ikintu tuba twumva bavuga ngo pamfingo arwaye akabaza ko mu mutwe ngo none ngo yagiye yambaye imyenda imeze gutya ngo yagiye meza cyangwa wamubona agira gutya wabaza hwari abafite imbaraga bari kumwe abafite ibyo bimukoresha kuko naragenda nyine namara kurenga mu rugo kumva kimpaye imbaraga zo kwiruka umusozi nka wiruka byibura nk'iminota 5 nkaba ntereye umusozi byo uwumvugize izindi imbaraga ku buryo binyuza mu kumva ushobora no kuguruka kugenda nagero ikambira ngo tugiye gukora siporo ngo urakubita umutwe ku giti nginshuri igihumbi urumva nicyo kiba kikuyoboye ugakubita wakubitawe nyine kukububabara erego uba wambaye umubiri ububabara n'ubwo uri kubikora mu mwuka mu mubiri nabwo ubuhari ububabara ububabara ngakubitewe kite nonese nuko twavuganye kwere cyava cyo kikagufata noneho cyakubita cyane kubita cyane ubwo wumva none imbaraga zawe zigiye kumva noneho cyo kiragufasha twe tubona umuntu twatubona ari uri kwikubita ariko noneho nicyo kiba cyamufasha kubita zanshuri yihumbi zarangira kama ngo ukumva umutwe wajegeye ukagira ngo nta gufwa risigaye sha Yesu ni karuhura we nava ko Yesu aruhura Yesu ni karuhura kuva ngo mbese ngi ibi bintu ngo nibi ngo ni igiki kibikomezamo ubaboriwe bikeyizara gutya no no numbicho sana ngiryo jambo najyaga nibaza nkabona simuka ku ruhimbi simuka kumbuza aho wakuwe umuririmbyi yaravuze ngo nibutsa aho wankuye numva nagushema hari ababona agakiza katabavunye wenda kawa Yesu yarabonye yaragiye yakumva kurare ziririmbye neza nahagahita bijyamo cyangwa se yaragiye kumva nawe impano yo kubwiriza muje akabwiriza ashobora kwitwara uko ashaka ariko pari raporo naho wavuye uri ibintu byuba pari raporo naho wabikuye rero nagendaga nyine ubwo gukubita umutwe ku giti birarangiye nkahava kikanjyana hani kikambwira ngo urihirika mu bisura hano hari ibyatsi biryana byitwa ibisura biraryana pamfe buriya byibura wenda ndakunyuzaho kiri ukoreho wumve oya oya njya mbyumva kuko baje kuvuga ngo umuntu bamukubise igisura biya byumvikana ko kiryana isura kiraryana cyanjyana mu muri uri kikambwira ngo kuramwe imyenda yose ngakuramwe imyenda yose ngo ubwo rero ngo sport dukurikije ngo yiye kwihirika mu bisura none se ntibiramba ngo birakuba banyine yowe izo mbaraga ziteye gute ni imbaraga mbi ni imbaraga zica ni imbaraga z'umugome imbaraga za shitani zunguka ikimo kukushyira mu bisura mu gukubita kugira none se ubundi shitani ahiga ubugingo bw'abantu ngo bigende bite nyine abashaka kuburimbura ni umwanzi nta cyiza kundi umuntu kuba umuntu yaremwa nta rukundo shitani yigeza mugirira ubwo rero nkireka mu bisura nkirekamo bikakurya umubiri wose urafuruta ukagira ngo wagize allergy ni biraryana cyane kinarica buriya bagukubise igisura cyakwica ubusabwe bwacyo buza ku mutima ubwo rero igisura kirimo kirandya umutwe wamenaguritse kikanjyana ngo ubu rero ngo ngira wambare nkambara yowe cyama namara kwambara kirambira ngo buri wanyu watangiye kuza kugushaka ariko ntago ndabakwereka noneho kamanuka mu nzira barimo kuzamuka mubaje kunshaka bo twajya guhura kikambisha mutwatsi dukeya kayisha mutwatsi dukeya rwose mbareba nge nkumva nshaka ko bambona ariko cyo kidashaka ko bambona none bajya kungeraho kikabacira mu maso kabona bose basirise mu maso ngo rwose ngo buse turamubona bakanyuraho ndi ruhande rw'inzira ukabona barimo baritsinima mu maso kandi uzi neza ko ari amacandwe kibaciriye bakabacira ngo bose bakagira mu maso icyarimwe mbese bagatambuka bakanyuraho umwe n'ibitenge bikankoraho nyine bakagenda none bakajya kunshakira nyine mu gasozi nanjye nkamanuka nkajya mu rugo nagera mu rugo ngasanga batetse nuko kikambwira ngo sport dukurikijeho rero ngo kuraho inkono gakura inkono ku mashyiga nuko kikambwira ngo kandagira muziko nose sindashya urashya nyine bamwe usanga icyamutwitse umubiri wose aba yatindiganije aka kaguru kano ndimo gushira imbere kano barakarahiye kuva aha kugeza niko nashyiraga muziko buri gihe niko wakandagizaga ko nashyiragamo ngo nakaguru ka kibumoso ndashima Kristo ko yakarinze na harabo gitwika nyine kagashyira ariko nge Yesu yarazi ko kazahagarara ubwo kabaho ni nkofu n'uyu munsi cyane rwose irahari
Ugashyiragamo se ugashya? Ngashya nyine. None se sha ngashya. Ose n'urebe uko kabaye. Awe abantu bakavuga bati karahiye karashize. Mhm. Karahiye nzakakwereka ubundi. Karahiye. Ugagashyiramo peka gashya ugashya. Kikakurekura. Bo mu rugo barasaga nyine bagasanga nahiye. Nuko bakankuramo. Ariko DC uzi ko niyubutse yankuru yo mu butumwa bwiza. Aho umukecuru abwiraga Yesu ati uyu mwana wanjye igicuraho kimufatiye kimutura mu jiko rimwe na rimwe cyane. Kandi ni ibimenyetso bisanzwe n'abaganga bavura muri bino bigo bya Karayes. Barakubwira ngo ibimenyetso by'igicuri ngo gitura umuntu muziko ngo atinya amazi ibintu biraho ngaho. Bo abaganga igicuri bavura ni kiriya cya serivo. Ikibazo cyo kuri serivo nyine. Nicyo umuntu afata ibinini nko mu myaka nk'itanu kiba cyakize. Ariko igicuri cy'abadayimoni ntago wakivura. Mese shitani wa muntu mutakagenda. Ntago. Umuti shitani anywa kirukana amaraso ya Kristo. Yonyine. Nta muti uvura abadayimoni na barava ngo ibidayimoni ngo turabitsirika yabitsirika se yabishobora. Kristo ne wirukana abadayimoni. Bene uwo mudayimoni ntirukanwa n'ikindi. Uretse gusenga no kwiyereza ubusa. Naho indi miti yose bavuga gumuhaye umuzi w'igitingi iki niki ngugiye nguka oya inaha umururagiye ariko nibitubuza gukomeza njyewe ndakomeza nubwo bibaye gutya ikibazo cy'amatsiko kiwanyu bari babikoreraga we byakuzizaga iki no kuvuga ngo na papa ubwe mhm nawe byaramuhanaga inkige kuvuga ngo yabikoshereje niba byamushatse wenda se yabihaye gahunda ntibigire yaravuga ngo yabikoshereje nyine bikamutegeka guca umutwaro w'amahwa akaza wikoreye ku mutwe none bikavuga ngo kambwira akajya mu cumba hariya akiyambura imyenda none akikubita ya mahwa akamara amezi atatu aryamye Yesu we ubyara muhanye kubera ikosa rimwe yakoze rero shitani ntacyo wakora nganezerwe nta kimunezeza kiriho kuko azikwa zarimbuka nta munezera gira niyo mpamvu abe ntiwaruhuka kumanywa na nijoro ubwo se nkugo papa yabaga yakoze ikiye cyakoze ubwo iki ni ukuvuga ngo hari igihe cyo kubicyanira hari igihe cyo kubihinzoga hari igihe cyo kubibagira kondisiyo zabyo ni nyinshi biraburabuza abantu ba batunze ziriya mana hari iyi kivuga ngo uyu munsi ntugiraho ujya uraguhamagara ntumwitabe winde akatungurwa n'umuntu runaka adashobora kuninira yamamagara akamwitaba bikarakara ngo ubwo ngarabisuzuguye hari igihe byatubuzaga gucumbikira umuntu mu rugo nk'uko waje dusuye kivuga ngo twe ntabwo twacumbikiraga umuntu kitabyemeye cyatangaga kondisiyo yajyatangaga kondisiyo kivuga ngo bo ngo ndashaka ngo ngo umbese nta burenganzira kujya kuryama ku buriri k'umugabo ka papa cyamanza kumu burenganzira kamubwira bo uyu munsi ujye kurara ku buriri ariko niba kimubwiye ngo turare ku buriri uzamara amezi abiri uzamara icyumweru uzamara ukwezi arara hasi Jamai. Ari wowe wabizanye mu rugo? Arara. Nwa ngo nibyo ndavuga ngo umaneka gace twiciye ajya kukomanuruka ugahagara. Gose, Kristo ni utanga uburenganzira. None se ubwo papa yewe yabonaga wararwaye gutyo nta muti bamuhaga nibuze. Bo we yibwira nyine urumva byabaga binkubise hasi bikamubwira ngo ntaheruka kubibagira ngo byamukeneye biramubura ngo byagiye kunyigisha uko nzabikorera. Ese Shitani ni kaburabuza nta kiza cyo kumukorera. Kristo niwe ubohora, niwe uruhura. Muri yaremye ngo Yesu ni byose kumufite, urushi wese niwe agana, izina twamuhe ni kiza, Yesu niwe karuhura. Yesu niwe uruhura, naho abari kwa shitani bararushe. Bararushe. Ubwo rero hari wenda kugira ngo tudatinda muri ubu buhamya niba ngombwa. Ariko waje gukira gute ariko wenda kantu nari busige hari igihe cyamfutaga nanone
kikaza kika ndyamye hamwe nabashiki banje kandi ndyamye hagati kikaza kikamfata wiyegereza mikoro kikaza kikamfata kikambwira ngo ngwino ngujyane mwirimbi nijoro nka saa 8 za nijoro ha urumva nta udatinya mwirimbi nta numwe ndatinya mwirimbi ubaho irimbi ritera ubwoba none ukikambwira ngo ngujyane mwirimbi noneho kandi ntabwo nshaka kujya mwirimbi kikankubita ikofi nsinziriye nkumva nguye mu mbuga kikankubita ikofi nkabona kiranjyanye nge nkumva ko ndi mu nzozi ariko najye ko nkabona ngeze mwirimbi ry'iwacu yewe namaguru usanzwe nyine nkabona ngeze mwirimbi ariko ubwo nkisinziriye ubwo mbese reka tuvuge yamvugo twakoreshe dutangira ivuga ngo semajeri w'ukuri na semajeri n'icumbi rya semajeri ariwe mubiri mwese mukisanga none tukaba twajyanye ariko jyewe uko nabibonaga nsinziriye nyine ubona baga nsinziriye naryamye amwe nabandi nta rwose numva nta kindi kibazo mfite ugakingura utese na njyewe ndacyangwa ufite ikofi nkabona nguye mu mbuga ibyo kumbwira ngo ndakingura ntabwo cyanyuzaga mu muryango cyangwa ufite ikofi nkabona nguye mu mbuga kikangwa ufite ikofi nkabona nguye mu nzira kikanshorera none nkabona ngeze mu irembo ry'iwacu none nageramo nkarwana nacyo narwana nacyo kikangwa ufite urushingo shobora ukanguke nakanguka ngasanga noneho fizikoma ndi mu irimbi Yesu mwene dawe. Ndi mwirimbi. None se ubwo iwanyu bakurega ko waciye urugi ijya gusohoka. Oya nyine ubwo nabona nkumva birimo biraganira buri abantu badakijwe pamphlet. Wumva amajwi menshi. Buri Kristo yakuruhuye ubu ngubu weho. Hari amajwi menshi utakumva. Ariko abantu badakijijwe hari ahantu bagera bakumva ahantu harashushe bakumva imijugujugu bakumva ibidayimoni bishoreye inka kumva umuntu aravuze ngo hari ngo ngo hari habi bihindi ngo hari habi bidayimoni birahabo. Hai nkano mu rukiga harahugera ukumva harahugera ukumva nka nkibishore y'inka ukumva biri kukuba ngo tangurizo nkasha washa ukumva nyine bishore y'inkinga urumva ukumva hari ibyo bikobwa biri ahantu biri kubyina wahagira ukumva biracecetse watambuka ukumva bibyiniye hirya yawe ibyo rero amajwi nkayo iyo ukijijwe amajwi menshi yese agenda yagukiza ntuyumve ariko abantu badakijijwe bumva byinshi ubwo nibyo ndiyo njya bavuga ngo mu marimbi habamo ibintu bira bikubitane kandi abantu bakabihakana noneho nageragamo nkumva biri guseka nkumva biri kuganira noneho nkumva birasetse bimwe biracanye nkabona umuriro uraka hirya noneho nkaba ndikanze nareba umurabyo warabireza ngasanga mpagaze mu bituro kandi abo mu miryango yacu benshi babaga bashinguyemo banyogokuru basogokuru nyine nkumva ibintu biragize noneho ubwenge gahita bugaruka nkumva nambaye ubusa nyine kiruka ndi kwerekeza iwacu kiruka guhura n'amabuye hano urabizi ubutaka bwacu n'amakoro sitara kugira ute nagera mu rugo ngasanga barakinze urumva bararyamye baraguna nka saa 8 za nijoro bagakangurwa n'urusaku bivuze ko ivyo nibyo abongereza bamwe ngo gutrapotinga no kuba bari mu kanya kamwe akandi ukabura ya noneho mana we nkumva nyine nagira mu rugo ngakubita urugi nyine kubera ubwoba nyine reba ahantu bo uvuye kuburi mwirimbi wenyine saa 8 urumva ko nta utatinye nagera mu rugo rero nuko bagakingura papa gakubita abashiki banjye umwana yabacitse ate yagiye ate mwari muri ye ariko bakaba bazira ubusa kuko nanjye ubwanjye nka nyirabyo sinamenya ngo biranjyanye numva ko ndyamye gasangaho namanitse nyine n'isuku bakinguraga mu rugi mw'imbere barakinguraga uko bakinze bagiye kurya ariko se mana yaga zanyine bakingu bakankingurira nuko wagiye mu rukuta subwo sinzaho nanyuraga sinzaho nanyura cyangwa bajyaga kuryama kagusiga hanze reka nkubwire none se imyenda ko yabaga imanitse aho nayo bayimanitse ngiye kuryama urumva reka nkubwire ngiye akagakiza ibyo nahuriramo nabyo byose ntabwo byanyibagiza ko nakize ibyo nakize biruta intambara nahura nazo uyu munsi biruta intambara nahura nazo uyu munsi kuko nta bya none nta bizaza byanyibagiza ko Yesu yankuye mu bapfu aba muzima si wakijijwe uti nawe wakize gute ibyo bintu bo nakize gute niyo mpamvu nicaye aho ubona umuriro ugenda nica ni ukuvuga ngo nakize ngira ubundi
byari byaravuze ko bitazandekura kuko domaine byifuza kunjyanamo byifuza kunyica kagenda ariko nagerayo ngahita ngaruka kaba muri babandi bateze impanuka kuko uko agenda bimujyana niko agenda gira mbese agenda hindurirwa imibereho azabaho agezeyo sinzi ukuntu wende bibona ngo uko umuntu tubona igicu cyamutwaye agaruka nyinshi kikunda kumujyana ni nako ni nko kumukoresha amakosti menshi cyase kumutoza imirimo myinshi azakora ni wangu agaruka yazamutse mu mapeti aba bigenda bimuzamura mu ntera runaka yewe icyo byantorezaga kwari kugira ngo nzabe uguteza impanuka mu mihanda be bari ya gukorora gukorora mbese aguteza abagore avortoma gukuramo inda z'abagore gukuramo inda z'abagore bo kujya aho abantu bari kurwana ngakorera muri bumwe akicundi nibyo byari kujya birantuma ubundi nkakore mbese nka bimwe mu bimenyetso byo kubikora byari byaramaze kubima ubundi guteza impanuka ko guteza imodoka impanuka bya nokugenda ukayikoraho ukavuga ngo duhurireyo duhurireyo cyangwa se ukagenda ukakora kunda y'umudamu twite muri nko mu mubyigano muri mu gusohoka muvuye nko gusenga ukakora kunda ye ngo duhurireyo uwo mwana ukozeho ntabwo arara mu rwose muhurire heze ikuzimu yampaye no ngo imodoka ninza kujya mu modoka no muri BC ubwo manze nkoreho ni wa modoka buramenye uramenye inshuti yange byiza ubundi imundo kugiye mu akagombye kugira avuga ngo Kristo imbaraga zawe tujyane kuko ibiganza biba byazikozeho n'intumwa ziba zayikozeho ni nyinshi iyo imodoka bayikozeho bakavuga ngo duhurireyo ari ku ngufu ufite ubutumwa ngo iyo kategori narimo ntabwo imodoka irara mu muhanda rwose icyo cyiciro barurimo icyo cyiciro narindimo umudamu utwite kumukora ugakora kunda ye kuvuga ngo duhurireyo ntabwo umwana araramo niyo mpamvu niba n'umudamu watwite akagombye kugira azinduka mu gitondo ugakora kunda ye ukavuga umwami Yesu umwana wanjye ndamusengeye ibindi biganza byakoraha bisange uburinzi bwa Kristo biri ku mudamu wanjye buriya abantu bava mu rugo badasenze babiyahuye kuko barahura n'imbaraga zibarusha imbaraga byari byiza ngo niba ugiye gukora urugendo ugiye gufata imodoka ugiye nyine wirageze Kristo niwe munyembaraga wenyine ubwo rwego nubwo rumaze kugeraho ndirwo narindimo niyo mirimo nari buzakore rero nakizene seho twari tugeze yego nakizene buriya uko biri kose cyaramfataga nyine papa gatumira abo ba bamukuriye nawe kuko buriya nabyo bigira abayobozi babyo papa rero yatumiraga abo bamukuriye akabwira ati muzaze bakaza nyine mu rugo bakabagiye ne bakabagi nka ari indirimbo turirimba muri korali yacu ivuga ngo mana wangiriye neza ntabwo wande manyamahembe cyangwa nema n'umuri oh indirimbo turirimbe ho gace uri muri korali aye muri korali sezerano n'ubu ni korali yanjye nkunda cyane ubwo niba mvuga ngo mana wangiriye neza mana nanjye ndagushimye habwo ndemanyamahembe cyangwa ngundemana umurizo ndemye mu ishusho yawe mana reka ngucinyira kadiho mana ntega amatwi ngushime ni ukuvuga ngo hari ihene nyinshi zabazwe ku bwanjye yes hari inka nyinshi zabazwe ku bwanjye rero singe ndushinge nyine yari iriho pamfe nibyo buriya hari indushi nyinshi rero nanjye iyo mvuka ndi inka cyangwa mvuka ndi ihene
mba narabagiwe izindi ndushinga uko nange nari najyaga numva ubwirizo ryo jambo kumva gakunda kurisubiramo ntabwo nabaga numva icyo ushatse kuvuga nuko uzineza ko igiye ibyo bintu byagufataga hari hinetega igende buriya wacu pastor Mugabo aririmba ngo nta kaburi mvano kaburi mvano egura ntibakubone ntibakigana ugasanga hari umuntu wigana ese majero kunwa bwiriza kumbi ntuzi impamvu izo hinavuga rwose iriya ndirimbo bura ndayikunda mu buzima ndayikunda kuko inyibutsa ko hari hene nyinshi zabazwe bagira ngo urebe kwagaruka ubwo rero cyaramfataga bakabagi hene bakabagi nka bagashaka isake itagira ibara urumva bira bintu bigira amakondisiyo ariko Yesu uwe arava ngo ni mumwemere gusa kwemera ko Yesu ari umwami ubundi ukaburegeze byo suko birabura busa noneho rero ndibuka ko dimwe nyine bari baje mu rugo noneho babagi hene noneho nyine kirandekura nyine ariko kundekura ni wa mugeri noneho wa mugeri aho waruruka buri umugeri noneho rero ubwo mpagurutse nibwo nahagurutse nyine ndagenda baramfata nyine ngiye kwihagarika noneho ngiye kwihagarika uwaruba kuriye abo badayimoni mbese uwo muhango kunterekerera nyine noneho aba amampereje umukono ngo bitesha nibyiza kuvuga nabyo byabaga bigoranye kubera umuntu urwaririya ndwara warirumye ururimi uvunika mu bitugu no mu mutima ni indwara iruhije cyane noneho ubwo ndavuga nibyiza ampereje ikiganza ngiye kumuha umukono nyine abarishitse abaguye hasi aguye hasi kubera ababajije papa ngo uyu mwana ngo nuwandi papa tese so wanje nyine ntuzi ko ari we nyine utanamukozeho nongiye kumuha umukono abarishitse aguye hasi abwiye papa ngo erega ngo uyu mwana ntabwo ari uwawe papa atangira kugira ikibazo abaravuze yumva ko mama buriya yamuciye inyuma noneho papa aravuga ngo ndabizi nyine ngo ko ntabyara abahungu ngo ndabizi ngo ubwo hari abamubyaye umupfumu abaravuze ngo ya uyu mwana ni wowe wamubyaye ariko mpamvu nkubwiye ko atari uwawe mu nzu yawe harimo ubwami bubiri harimo imana zera hakaba n'imana zirabura rero uyu mwana azakorera imana zera papa tugize ngo ati nyine mu nzu yawe harimo ubwami bubiri harimo imana zera hakabamo n'imana zirabura izo zera zaje ziteze waretse ukazumva ubwo rero uyu mwana impamvu ababyeyi bakunda kumuniga ndetse bakaba bamufitiye n'umujinya uyu mwana azakorera imana zera njye ariko ibyo by'imana zera n'imana zirabura ntabyo narinze wapi ntabyo narinze njye nari niruhiye ibyo kumbwira imana zera n'izirabura sinarinze imana z'intwari zarezo icyo narinze narezo ubugome bw'ibyo bintwara rero bigeze aho rero cyo ndagenda nyine ndihagarika ndagaruka gusa rero namenye imana zera ne ubwo ngiye gukira nanone byari byamfashe noneho n'ubundi abo bagirwa n'abapfumu bateranye noneho bigeze aho biba biraje ubwo hari abadamu babiri babagaraga iwacu urabyumva noneho icyo kidayimoni cyambuzaga guhagarara ahantu hari ibiterane ahantu hari ibiterane by'abarokore ntabwo cyakunda cyokora cyanyemereraga kujya mu misa kajyana na mama ariko ahantu hari ibiterane n'amakonseri cyarabimbuzaga ntabwo najyaga ahantu hari ibiterane kuko hari ubwo abo badamu babagaraga iwacu bakaza mama akabaha ibyo kurya ariko mama akababuza kugera mu rugo abatera ariko nimujya muransura simuzagere mu rugo turahurira mu murima
umutware ntabwo yemera ko mwaza kuko mwe muri abarokore avuga bakagira ngo ni papa wanyu avuze kandi azi undavuze noneho rero uwongere zamure mikorogara noneho ubwo abo ba mama bigeza aho baraza bageze mu ubwo bari baravuganye na mama ko bazaza kumubagarira noneho bavuganye na mama ko bazaza kumubagarira ubwo mama umunsi abategereje aho arababura bari mu masengesho noneho igihe baviriye mu masengesho kuko bari bazi sambu ya mama nyine aho mama mu masambu yacu noneho baraza baza mu rugo baje kureba mama nyine barabagara mama tabizi noneho baza kwaka ibihembo bamutunguye noneho mama rero kigeze ubwo ngiye cyari kimaranye gatatu cyari kimaranye gatatu noneho baratanze ne byaranze kandi panfe buriya Yesu akiza umuntu akiza umuntu pe ageze kuri finale kuko uko byaganiraga numvaga bigeze igihe cyo kunkoresha ya mirimo kuko byari byanyeretse n'uwo tuzajya turajyana muri iyo mirimo kandi uwo byari byanyeretse we yari yarapfuye ntuhuwa ngo bari baramaze kukwimika byari byamaze kunyereka uwo tuzajya turakorana iyo mirimo yo kujya guteza impanuka ibyo kujya gukurura mwabadamu amada kujya turajya ahantu bari kurwanira muri kabari tugateza abantu kwicana ubwo ye bari bamunyeretse yitwa Garajab kandi yari yarapfuye wari umuzi atarapfa yari muzi yari yarapfuye nyine yari yarapfuye agonzwe n'imodoka ariko nabiwabo barabikoreraga umese twari turi muri ntuzi mu cyiciro kimwe noneho rero ubwo ndaho bikiraho ngaho byaranze kundekura noneho babadamu baza mu rugo njye numvaga nta yindi mana iriho imana nari nzi yari iyo imana ya papa numvaga nta yindi mana ihari ariko burya hejuru imbaraga zose hari imbaraga z'imana ubwo numvaga nyine umugabo ukomeye ari papa imana ye ari icyo kidayimoni iki ubwo ngiye kubona ubwo numva bya bidayimoni biravuze ngo iwabo w'iki cyana ngo haje umwe mu bakozi ba wa mwami ngo udusumbye imbaraga none se bya bintu nabyo bifite ubirusha imbaraga ubwo bibivuga numva ndaho ngaho ndiyo byanjyanaga ngambirira mu mutima ngo uwanjyana kuri uwo mwami numva ndabigambiriye noneho biba biravuze ngo mugende murebe ngo ku ifoto y'iki cyana iri mu biganza by'uriya mudamu bya bariya badamu ngo ubwo ngo umwami wa bariya badamu ngo azaba azamutwaka noneho nagiye kubona umudayimoni umwe aragiye ajyayo umwanya abaragarutse aravuze ngo mbonye ifoto y'iki cyana ngo iri mu biganza bya bariya badamu reka nkubwire uzi ko abanyamasengesho aba banyabyaha bari hanze burya bafite ubutware bwa bakiza Yesu buri nabonye ngo tubikorereye imitwaro ni ukuri bakira bahinduka buriya aba baruhiye mu byaha amafoto yabo ari mu biganza by'abakijijwe buriya babasengera bakaza nogiye kubona umubare ifoto y'iki cyana ngo iri mu biganza by'abariya badamu noneho nagiye kubona ba badamu bageze mu rugo ubwo nyine mama yaravuze ati se nkamwe muje he muje gukora iki hano nta soni mufite sinababujije kuza hano ubu se bora ntimwanteza ibibazo barababata ariko ni twari tuje kukubwira ko akazi ati ntimumbwire iby'akazi ntimumbwire iby'akazi nta n'ibihembo nabaha niba mwana arahabagaye nta mafaranga ndabaha kuko mwe muranteza umugabo bakivuga gutyo baravuga ati noneho ubwo nta kazi n'ibihembo akaba ari ntabyo ariko reka dusenge tuzi ko umwana wanyarwaye tuzi ko ibibazo biriho nubwo twabura ibyo kurya ariko umurimo w'umwami wacu urakomeje reka dusenge batinyuka gusengera mu rugo rw'umubwirwa w'umupagani nka papa buriya njya mbabara pamfire dufite abakirisitu benshi batagisenga agera mu rugo rw'ahantu akaba mu rugo rw'umuntu akanga gusenga bamuha n'ibyo kurya agatinya gusenga ni ukuri ijambo ry'imana avuga ngo nutinya kumpamiriza imbere y'abantu nanjye nzatinya kugwamiriza imbere ya data n'abamarayika be buriya abantu dufite muri iki gihe ntibagihamya kandi ijambo ry'imana rivuga ngo numara kumwemera nk'umukiza
uhamye mu bandi ibyo yagukoreye usabe n'Imana bahishurire Yesu bahabwa ubwo buntu wahawe nawe rero baravuze bati twebwe nubwo ibishyimbo bibuze nubwo ibirayi bibuze ariko Yesu warahari inuwa ngo banacaga inshuro ku buryo bahembwa ibirayi n'ibishyimbo ariko bafite Imana mu biganza bakavuga Imana ukabona Imana barimo baravuga batereka dusenge batinyuka gusengera mu rugo rw'umupfumu rw'umugirwa wari ukaze waruteye nubwo barasenga basenze rero ha basenze nibwo nagiye kubona mbona njyewe ubwo buriya umuntu uri mwimyuka mibi ni umenye imbaraga z'abanyamasengesho kuko we imbaraga batakaza imbaraga zibavamo imbaraga bakorana nazo ni wowe uzibona neza noze hari abataza imbaraga zo gusenga njyewe wari muri burwayi njye waruza hondi ni njye wabonye uburyo imbaraga z'abanyamasengesho Yesu abaha imbaraga bakarwana iyo bari gusenga ntabwo babambaye uyu mubiri usanzwe baba bambaye indi shusho njye nagiye kubona mbona iyo turi na nibyo bidayimoni mbona haje abadamu babiri bambaye amakanzu yera bafite inkota zarabagiranaga mu maso nkabona ndabazi ni babandi babahingira nkabona ni Nonsiata nyirandemeye Nonsiata nkabona ni umudamu witwa Pengeri kose pe n'abagabo babo mbazi umwe ari umugore w'umugabo witwa Bitegetse Imana Kizito undi ari umudamu w'umugabo witwa Seminyago urumva ntari mbazi yego noneho bagezeyo mbona batangiye kurwana nabyo barwana nabyo barabitema niho naherense kapamfi buriya nasetse maze imyaka 9 yes ibyo bintu byose byakubagaho utaragira ni imyaka 9 ntabwo nasekaga amaraso yavaga mu mutwe akaza mu maso bari baranjanye kwa muganga bakambwira ngo nge ngeregeza nseke ariko naho reba umubabaro ndiho buriya n'uruhinja rurababara n'umwana w'imyaka ingakura yigunga gacurama n'umusatsi nge nari mbabaye narababaraga nta munezero nagombaga kugira ntabwo nigiraga nseka nasetse maze imyaka 9 niyo mpamvu akenshi tuganira uzajya ubona nkunda guseka mba ndimo kugaruza nasetse maze igihe kinini nta mpamvu ntaseka guseka nyine ngo bitera kurama urumva urumva narahombye imyaka 9 ndaseka urumva ko nahombye munki myaka myinshi nanjye mba ndimo guseka ngo neke imyaka yakwiyongera Imana ishimwe rero bakubise icyo kidayimoni inkota cyakindi kikuru nagiye kubona mbona iyo turi nabyo ariko birabarasa pamfe nabyo byarabarashe nabonye nabyo bihagurutse birwana nabo numva biravuze ngo umubarase kwayura ngo umubarase kwishimagura ngo umubarase ngo gukorora buriya nuburi gusenga ukumva ubuheri bukuririye umubiri wose icyarimwe uzamenye ko watewe buriya kuburi gusenga ukayura ngo mwami Yesu ngo ukayura kwayura ni ibitero byo badayimuntu ukumva uri gusenga umwami Yesu Kristo ngo umwami Yesu Kristo ukumva macandwa uragukora ni ibitero by'abazimu bityo n'abadayimoni bateza kwishimagura gukorora kwayura ndabavumye mu izina rya Yesu rero barwanye nabyo birabarasa bararwana kugeza ubwo inkota bakoreshaga zagimbye mbona marayika aramanutse arazibatsa bahizindi yewe ufite korari hano Musanze yitwa Gushene nayo ndayikunda cyane iraririma ngo tuzasubizwa mu imbaraga nidusenga buriya umunyamasengesho agenda yongerwa imbaraga kukene ko bwije rero baragize marayika araza abaha intwaro inkota barabitema uko bakabitemye rero nanjye navuze ndi kubita nyine ngaseka nawe mbese bari kuguhore ni rwose numva ndasetse numva naneze kuko mbonye none izindi mbaraga zamporera ndashima Kristo wamporeye yaramporeye nuko ni shitani yankubise ni mubabaro yambabaje Kristo yaramporeye rero barabitema ngiye kubona mbona barabinyambuye noneho aho kugira ngo nzamurwe n'umugeri bo baramfashe barangurukana barangurukana iyo tuguye ni nyine numvise mpembutse none ndi guseka mu rugo birabacanga mama Tiyo ati none byamukoze ku bwonko yasaza ati none se kuva yavuka se bwo mwabona setse none nge nari ndi guseka ni pipenge ni murabitemye bigira ngo ha nyine ndimo kubyigana uko byari birimo kwasamaza wowe uri muravuga filime wahozemo ariko abantu niba ari kubimenya nge navugaga ibyo nabonye bo none bakavuga nyine ntibamenye ibyari iwanyu bakavuga ati none narasaza ariko nge navugaga filime nakurikiye uko bansengeye imbaraga z'amasengesho
uko daimoni yatsinzwe uko bamunyambuye uko bangurukanye none ariko penge nimuzi kuguruka nduze ne nanose yatazi kusimbuka bakumva nyina ayo magambo sayo umuntu muzima ariko navugaga ibyo nabunye noneho rero mama abahi bitenge abahi ibishyimbo barikorera baragenda noneho nanjye ndavandire kambaherekeze ariko kubaherekeza kwari ukugira ngo bambwire aho umwami wabatuye yego noneho rero ndagenda ndabakurikira noneho ndikorera nibwo bwa mbere nari nikoreye kandi umva ntibigoye numva ntibingoye ubonde sinakoraga sinavomaga sinageraga ne nari ari umuntu nyine urushe uraho nyine wamugaye udashoboye kurya naryaga rimwe na rimwe kugira ubundi ndi mu mubabaro ntaco namariraga mu rugo rero nikoreye bate avuta ivuna ntimundeke mfite imbaraga bapegeri bati mureka duherekeze nta kibazo twageze mu nzira rero mbona kiraje eh tipengeri we titore cyakindi turerere nitore cyakindi pengera vuze ngo ngize na rya Yesu mbona kiriru sendavandi wibeshe pengera kuvune ngo kuko nabo imbaraga zagi kubite noneho eh ndavandi nzajya ndiberiwe twageze mu nzira namwe nari ko penge umwami wa watuye ate kubereke ninzi ba papa amafaranga njyaneyo kitazongera kumfata ate reka da ati umwami wanje ntakunda abajura eh nimese kora amafaranga ari bugire ngo nzaguye atoya tuziba amafaranga ahubwo umwami wanje yambwiye ngo aragukije ntaranzise ati none se niba atakuzi waremwe nande haranzi abaye ati humura yambwiye ngo aragukijije sawa nuko turagenda tugeze mu rugo ndatura nyine ntashe ngarukanye na bashiki banje nanone ngishaka kongera kuntangira ndavani mwize na rya Yesu wibeshe pengera kuvuna mbona kiragiye nagiye nagira birakora eh cyane navuze mwize na rya Yesu kuko nyine bavuga mwize na rya Yesu nkabona kiri biragize buri izina rya Yesu ni izina rifite imbaraga pafe hari abari gira business ariko tawabarenganya hari nabavuga Yesu umvanye Pahuru yego baramurishaga aho bari njambabazwa n'abantu bavuga ngo uzaze ngo delivery ngo ari kuzazane n'amafaranga ngo uzazane niki abareba ho iri zina muri gucokoza kuri n'imbaraga rifite n'ubutware rifite iri zina rirakugaburira ariko rikugaburira utabigize mu ruhare yego iyo ushaka ko rikugaburira urarisonzana ariko iyo ushaka kuri korera ryonyine ahubwo rirakugaburira rirakwambika rikugira mwiza kuruta uko wabonaga wabo nuko rero ubwo turagenda turandagenda ngera mu rugo heze mu rugo ndaryama nijoro ngiye kubona mbona ibi amaboko mabi yaranteruye antereye mu rwobo maze kunterera mu rwobo mbona ngeza hano n'ubundi nabanaga na bya bidayimoni nkasemana ngarutse hano gute mbona nyine kirimo kirapanga ibyo bajya gukoresha impanuka bajya gukora ibiki n'ibiki noneho manda kibaje ntariko se ubu ntago na noneho ndaramye ndebye hejuru mikoro ndaramye ndebye hejuru mbona ahantu naturutse hari korali iri kuririmba nziza noneho ndakibwira se ntabwo navano ngo nge hariya ngo hariya se ngo urabona wahajya ngo byarangiye ngo uzaguma hano ngo nubundi ngo sinzi uri kuducika ngo sinzi aho uri kujya abane kose kuba aha ngaha nta kigenda noneho ariko ndaceceka noneho ngiye kubona ndavuga nti mana uwamvana hano akangeza kuri iriya korali namushima noneho ngiye kubona mbona urwego ruramanutse ruvuye kuri ya korali ruraza rushinga iruhande rwanjye kuko nicaye noneho mbonye uko pengeri na wa mugore bari bari kubikubita ndavuga nti rero ngiye kuri uru rwego nibinyirukaho ndajya ndavuga ryazi ndagicunga ntya simbukira ku rwego ndazamuka nzamutse nuberuze ngehe ngo mumukurikire ngaragiye none ndazamuka byajya mbona biragurutse nyine bije kumfata byajya kungira ngo avuga mu izina rya Yesu bikamanuka bikagwa hasi nanjye nkakomeza nkazamuka nkabona birongeye biragurutse bigiye kumfata nkavuga mu izina rya Yesu bikamanuka no hasi pi nanjye nkakomeza nkazamuka nagiye kubona mbona ngeze hejuru nirukanga naho yakora riri ndagenda ngeze nyimbere mbona cyasohutse naco kiri kunyirukaho ngeze imbere kiba kiramfasha
kimfashe ndacishikanuza kiranga ndacishikanuza kiranga none nkura mwagapira nari nambaye ndakomeza ndiruka gikomeza kunyiruka kigiye kongera kumfata mampobe umugabo waririmbishaga korari mwiza wari wambaye ikanzu yera mwiza ari kuririmbisha korari yambaye imyambaro yera noneho kirahansanga pamfe numara akagakiza shitana yaza ajyaza akakubwira ngo uburya waribeshe akakubwira ngo uyu muruho ntangororanugira shitana ajyaza kanakongorera akakubwira ati gukora Yesu nabyo nugutije muri ibyo yaremye numvise amajwi andi mbere n'inyuma ambwira yuko ntazagerayo akanyereka kwabibwiraga ko bazagerayo ntibagereyo shitana jyaza harya urofure iyo ndirimbe uvuga ngo mwami wanjye we data wa twese mukawimana nakwigeza he ntaho nagera mwami ntagufite fatu kuboko mazo ngendeshe ari bakira barabwa bazi ibyo bakora n'ibyo za zamani aho uyu munsi ari ibintu nabyo nyatekereza pastor ari ibintu byo munda bari binjye bakora uyu munsi abana iramba izinago zizabagezayo pe izi ndirimbo ni byiza abubu baririmbana ubuhanga ariko nabagira inama yo kujya bashira mwamagambo arangira umugenzi iyajya nibashiremo ubwo buhanga bashiremo ubuhanga mwuka wera ntangabyanga rwose mwuka wera ntabwo yanga ubuhanga ariko mwuka wera mu buhanga afasha bwa buhanga kunoza yako kunoza neza uwo murimo hanyuma rero uno mu murimo wageze nacyo kiraza noneho kiraza kiramfata kimfashe noneho wa mugabo wari urimo kuririmbisha nari nahobeye abaravuze ngo have uyu so wawe uwi Kristo niwe wirukana imbaraga mbi ko shitani ashaka gufata cyangwa se iyo uri muri Kristo uriya muririmbye aravuze ngo Yesu niwe nihishemo kandi niwe ya mbere y'ubuhungiro aravuga ngo nta mwanzi wese wankanga shitani ajyaza gukanga ariko ntabwo ashobora none ari ndimwe twavuga ngo mukiza wacu Yesu twe turagusabye kugira ngo twibere mu mababa yawe kuko abakwizera bari mu gituzacya we umwanzi satani ntabwo azabacyobora mukiza wacu Yesu twe turagusabye kugira ngo twibere mu mababa yawe kuko abakwizera bari mu gituzacya we umwanzi satani ntabwo azabashobora rero abaravuze ngo have uyu su wawe nuko kiba kiragiye ndahubwo kinyakira n'umupira kirawujyanye nuko atuye turamupira ureke kiwujyane ni nukuri n'uwanje kiwunyatse ngeza atuya none se ndiwasangiraga naswe inzoga nasi inzoga n'umupira atuya kireke kiwujyane none se ntiwa ijya pare wa nti kuko bari barangura inkono itabi panfe uri umwana ndi umwana nyine ngo ndi kwitoza uko nzajya ndakora uwo murimo ndi kunywa nitabi ubwo rero no kujya gutekera inkono hari byo bita gutekera kwari ukujya gushyira igishirira ku nkono itabi nyine ukaza nawe urimo gufatisha rero aravuga ngo none se ntiwanywa gitabi none se itabi ni umupira wanjye ati biriya byose ni uriya mupira nti noneho nikibijyane noneho rero mpengereje muri ya korari mbona b'abadamu babiri barimo pengeri na nonsiata ndavuga nturaho penge ati bariya sura bazi nti ndabazi turiya ni nonsiata nuriya ni pengeri ariko nkabona ni beza ubundi mu mibereho yabo ya buri munsi wabonaga ari bantakigenda urumva ariko none nyine bacincuri wanyi bacincuro ku mupfuru urumva ukuntu basuzuguritse mu buryo busanzwe none ariko korari ya Gikondo CGM iriya impande yaririmye ngo naboroheje ngo ariko ngo turi ibirangirire ntabwo nyizirani
Ni naramaga mu Paul avuze mu bakore no bakabiri. Icyo cyakane cy'icyagatanu. Ya, iri andirimbo rero bagaragaraga nk'abanya mu maro muke, bagaragaraga nk'abasuzugu kwibaza. Ariko imbere y'Imana n'abantu bakamenya kwa mufumo. Rero nagiye kureba mbure muri yakore n'abantu beza bubashwe. N'abantu raho penge, raho nonsia. Ravase ngo bari urabazi, ntindabazi ni rwose. Ravuga ngo rero ni nge wa mwami wa pengere. Yes, ninge wa mwami wa nonsia. Aywe! Itorandi cyane dore mu ruraje. Ahita akubwira ati ninge mwami wa, ariko si ubusatani koko ari mu biki koko. Ndetse nkirebera se amajeri koko. Niho rero arambwira ngo ninge wa mwami wa pengere, ninge wa mwami wa nonsia. Rero witwa ndende nitwa Semajeri Jean d'Amour. Bari barambatirishe Jean d'Amour. Arambwira ngo ya uritwa Semajeri Gaspard. Yewe burya nawo Gaspard ryavuye. Nawo Gaspard ryavuye nge nkino umwana bari barambatirishe Jean d'Amour. Rero aravuga ngo oya witwa Gaspard. Bivuze iki se ubwo Gaspard? Jean d'Amour ryo ndabyumva ni Yohane w'urukundo. Bon. Gaspard na sinzi impamvu Kristo yari inyise nge nzi ko Gaspari na Baritazari na Merikiyoro ari bamwe muri ba banyabwenge bagiye kuramya Kristo bamenye neza iriya nyenyeri rero ntabwo nzi impamvu yanyise Gaspari yarambiye ngo uritwa Semajeri Gaspari aranyandika amaze kunyandika arambira ngo rero ndi wa mwami wa pengere aha pengere ari na nonsiata niwe nzagusanga ngo uhubuge wumvise iryo jambo naryumvise ukuntu rikomeye niho nzagusanga naringiza ngo yarabwuhaye burundu yarambwiye ngo aha aha bari gukorera niho nzagusanga ngo uhubuge ngo rero pamfere kundi torero ryanjye yego nta bya none nta bizaza bizari inkura kuko uwampamagaye yarambwiye ngo aha niho nzagusanga mfite abacu benshi twakoranye umurimo wabivuze ngo hari benshi baza kumva mu minsi mike bagiye ahandi kumva mu minsi mike bagiye nabo gushinga yabo matorero kuraje rwose ariko njye uwampamagaye njye yarambwiye ngo aha ntiwazansanga mu bugingo urumva rero ngiye ahandi cyangwa se ngatambika ibirenge naba mpabanije n'uwantabaye ndi hano umwadeperi cyewe urumwadeperi umwadeperi reka tuvuge ngo naho adeperi asenyuka wowe uwo mwavuganyiza aho mwavuganiye uzaguma cyane rwose yarambiye ngo aha niho nzagusanga ngo ubugingo ndumupande kote rero ubyemera nabyumvisha abantu birwanira kubera ko nyine uzi ikirwandira cyari rwose ubwo nyine ndo mupande kote ungunda zaze tuba bapande kote amen amen rero nuko ubwo rero wakize nuko nakize kuva muri ubwo nakangutse mu gitondo numva ijwi rimbwira ngo jya muri nibature nagiye muri nibature rero mpageze abo nicaranye nabo bakampunga kuko bari bazi ko tari uwajya mu rusengero yego umwana kwa mupfu nzi ko tari uwajya mu rusengero ikindi nuko gusenga kwabo ba mama kwashenye cyane imbaraga ziwacu kuba byinjiye wanyu bagasenga gusa kwasenye cyane imbaraga ziwacu cyane pe imbaraga z'abadayimoni zari iwacu gusenga kwa bariya badamu bombe nonsi yatana pengere baracyaba hariko barahari nonsi yatana pengere nonsi yata rwose umukeneye vuba cyane natuye aba hano muri paruwasi ya Bigogwe aba hano muri paruwasi ya Bigogwe pengere we kubwo imibereho yagiye mu gihugu cya Uganda ubu niho atuye ariko ariho ariho nzabansuriza nzabagusuhuriza nonsi yatawe nzagaruka tujye kumusura uzaze tujye kumusura ni umudamu mwiza ushima imana ntago ari umukecuru ni umukecuru ari mu myaka 60 na ariko ugikomeye ubu mufata gute ni mama ni mama pe mama ndamufite aracyari papa niwe washaje ariko uwo mubyeyi ni umu mama wanjye wabatisimu rwose pe iyo mama nsuye barazana yego barazana n'umubyeyi wanjye n'umubyeyi wanjye yanakomeje kumbera mama n'ubu ndi umugabo
mfite abana 9 ariko yampamagara avuga ngo yewe mwana mwana we mwana we kuva ku myaka 9 kugeza ngize imyaka 40 uwo mfite imyaka 40 numwe aracyakubereye aracyambereye mama wabanye ute noneho uko gukizwa wabanye ute n'ibyo bigirwa mana by'iwanyu bon maze gukizwa mfite mushiki wanje uriya muka pasika ni wankurikira buriye kuko byaravuze ko birareba undi birajyamo nawe rero yari umwana we yarafite imyaka 7 noneho mpita ndamubwiye kuko twakundanaga nitwe baherereze ubwo ni wankurikira inyuma yaye nta wundi mwana uhari yego none ndamwire rero shaho ngwino tujye kwisengera bitakujyamo ibyambaga mu bitakujyamo kuko nawe yarazi ububabare bw'uko narimbabaye kandi we yari amahoro uwe yari amahoro nyine urumva ni nawe nyine ariko nta mahoro buriya buriya nk'abana bakurikirana abana bakurikirana ntabwo umwe ubabaye n'undi arababara iyo bababaye n'undi arababara kuko usanga mbese banganya nk'ibitekerezo umunezero waba bari umwe n'umubabaro waba bari umwe kuko nyine niwe twajyanaga kwiga abandi bari bakuru hagati njyewe nawe abo dukurikira bari bakuru cyane kuko abana benshi mama yabyaye ibyo bidayimoni byanarabicaga yewe byarabicaga rero urumva abo twari dukurikira bari bakuru noneho rero ndamubwira ngo ino twijyanira nawe tujye gusenga kuko papa byaramubabaje ku buryo nagiye no kubatizwa nyima imyenda yo kubatizwanya twenda twa Maradona nari bujyane kubatizwa araduhisha aduhishe yanga nyine ko njya kubatizwa ndetse shitani numva ikidayimoni kiragarutse kirambwira ngo ujya kwiyahura kugira ngo nawe ababare ntegende njya kwiyahura pamfe urakijijwe aribyo uzi uko bisobanura kimwe cyagukurikiraga pamfe kiriya cyankurikiye urumva cyari kikiri hafi ntegende njya kwiyahura ahantu hari itanka y'amazi none mpageze ngiye gusimbukiramo numva ijwi rirambwe baje ngo Gaspari Gaspari ne karame none kugiye kwiyahura bite papa yanyemye imyenda yo kujya kubatizwa none nababaye ngiye kwiyahura kugira ngo nawe ababare arambwira ngo none ni wiyahura urajya he kabiyahuye batazabona ubugingo ugiye gusubiraho wabaga ntoya ntuzi umubabaro uhari ntindawuze have we kwiyahura kuko abiyahuye bazaba bari umubabaro nka wawundi wabonye rero jya kwa Karadoga gutiza imyenda ujye kubatizwa nuvayo nzaguhanagura amarira niho nahimbira akora sivuga ngo nimbona Yesu wambambiwe zamana gura marira naho uwo mwanya kuko numvise iryo jwi rivuga ngo humura ninza amarira warize nzayaguhanagura niyo numvita mvuga ngo nimbona Yesu wambambiwe azamana gura marira ubwo rero naratashye wumvaga kandi disa azaza nk'ejo cyangwa ejo numvaga azaza vuba cyane akayahanagura kubera n'ubwana nyine numvaga kandi pamfe twakijwe tuzi ko Yesu araza uwo munsi twumvaga byibura wenda atazarenza nk'umwaka ariko ndamushimye no gutinda kwe nta gihombo tubifitemo kuko byadushoboje no kuvuga ubutumwa bwe bwiza yego ubu turera imbuto Paulo yaravuze ngo kubwanye nagarutse nkisangira Yesu ariko kubwanye naguma aho nkere imbuto nyinshi rwose pe yakanshoboje ngakomeza ngakora kandi niteguye gukomeza kumukorera paka angororeye ubwo rero nyira Pasika nawe uramufasha umujyana usenga ubwo nyine yahise aza nyine arankurikira nyine ubwo turajyana nawe ahita batizwa mu mwuka wera imbere yawe oya nyine nge nabatijwe mu mwuka wera ngihobera wa wundi wari kuririmbisha korari kubera ubwoba no kurira uko cyari kiri kunyirukaho kubera ubwoba nabatijwe mu mwuka wera ngihobera wa wundi wari kore wa wundi ambwiye ngo ni umwami wa pengere yego niho nuzu uyu mwuka wera nakangutse ndi kuzura umwuka wera kabijwe ko nagiye no muri nibature nakwicara hamwe nabandi mu materaniro nakuzuzwa kuko nari nkicuzuzwa bakumva ko atari umwuka wera ahubwo ari zambaraga kuko bari bazi uburwayi indwara noneho nawe rero ankurikiye nagiye kubatizwa nawe yabatirijwe kuri Yorodani ndi kubatizwa atanize n'igice we yamperekeje ngiye kubatizwa noneho kabatizwa mu mwuka wera karerira karirira kuri Yorodani nyine urakavuga nka Kanadizi kandi uyu munsi numva cyeje ubu ngubu nyine iyo tugize ubona nyine nakamukurikira ariko burane mutoya kuko amurusha imyaka 2 yego ubwo noneho rero
tugeze mu rugo rero imana iduhimbaraga zo guhangana na bya bidaimoni bya papa muri babiri muri abana twarasengaga bikarara biriruka byanyeganye zinzu tugasenga papa twase byamukubita hasi tukamusengera papa nawe gakira ibyanzaga mu bijya muri papa yes urumva mama nawe ubwo mama nyine nawe bikamufata yawe tugasenga noneho tubirusha imbaraga yeza duha imbaraga tubirusha imbaraga turabana turabana n'umwongonyera Pascal atarana zanya primere batuzaneraga abandi bana hari wacu haba abadayindwara z'abadayimoni cyane kubera hano mu rukiga urabona ni mu birunga ni mu birunga uretse no mu birunga hano nko mu karere ka Burera urugiro hano niho hari icicaro bari abagiterekera bari abaryangombe banyabingi babasebya bahandi uwumva uruzirwa uruzi rya rwabasebya hano basebya banyirantwari bamye uwumva mikoro yigize hino bari abasebya banyirantwari banyabingi kubanyabingi nyabyingi ubundi ni urukiga nabakiga hano nabanyira mu kiga urumva ko ari urukiga bose nabanyira barira urumva kano karere ka hano ni Burera erega Burera iri hano gatoya uyu murenge turimo ni na uhanyu rubi na karere ka Burera none ubu nyira barera ni nako ka Burera nyira barera nyira mu kiga ba rutinda ngezi urugezi ruri hano urugezi nyine urwa rusumo hano ku rusumo rwa Butaro ni hano niho ni ico cicaro gikuru cy'ibi bigirwamana yego urumva rero hano na karere aka karere ka Musanze aka karere kanyabiho karakanyabihu n'ubugoyi buse ndetse igihugu cyose na za Gisaka nabo mu Gisaka kano muri Butaro wahasanga intama zivuga ivuga umuntu ukasanga ni nk'abakobwa umukobwa umaze nk'imyaka 70-80 byabuje gushaka ukasanga abasore byabuje gushaka ukabasanga hariho nk'ibiti by'umuvumu utereraho igiti kibisi kikabigishirira ugatekera itabi n'ibintu ibyo bintu biracyahari na n'uyu munsi ni ufite akanya uzahasure uzahasure ntajya navuga ngo kera wa urahasura baguha amakuru rwose baguha amakuru ntabwo babihisha aracyaterekera nkariya ahitwa igatsibo ubundi ku munsi wa kane ni umunsi wabyo hey ku wa kane ku munsi wabyo rwose ni umunsi wabyo nubwo twatuvuga ku cyumweru n'abadivefe saba hari nk'ibiti utema bikava amaraso icyo gito ko utagikubita umupanga rwose hari ibiti abakobwa bahobera nyine ngo bari gusaba abagabo nyine kuko biba biri mwamu batayimune rero urumva ibimenyetso byuko aka karere kacu karimo imyuka mibi biracyahari biracyahari ariko turashima Kristo nawe waganjije ubwo rero abana bafashwe n'abadayimoni barabatuzaniraga abagabo bafashwe n'abadayimoni bakabazana n'ubu benshi abo dusengeye barakizwaga n'ubu nabaririmbyi benshi abo twasengeye cokora hari n'abandi bagiye barataha bavuye mu mubiri ariko bagataha bakijijwe rero ubwo naho yahereye nabasenga dukurira muri ibyo ibyo kuvuga ngo iby'ubusore byo kuvuga ngo kurya ubuzima kujya mu byaha ntabyo twabonye nge nawe hanyuma wigeze uvuga ngo mwabaye mu nzu za nyakati wakoresheje ngo zobasigajwe inyuma n'amateka yego nuwa ngo nyuma yuko ibyo bibaye mwahise mukene wanyu bo aho naho turagira tumaze gukizwa byo tumaze gukura urabizi aka karere kacu kahuye n'ibibazo by'umutekano muke w'abacengezi rero niho ibibazo byabaye imiryango irapfa nyineshwe n'abacengezi cokora mama wariho urumva noneho rero nanjye bingiraho ingaruka ko gye ntabwo ibintu by'abacengeze no gucengera yarabirwanyaga noneho urubyiruko rwinshi rwabyishoyemo nge nabirwanya bituma rero batambona neza bingiraho ingaruka noneho ndahunga nyine nza hano
ahitwa kubyangabo nabo ni muri aka karere ka Musanze yego nono keze kubyangabo nyine biba ngombwa kumbaho mu buzima bubi noneho nari narasabye ibyo by'abacengezi byabayeho narasabye narasezeranye noneho rero biba ngombwa ko nkomeza ubukwe ariko dukomeza ubukwe nyine mu buzima bubi niho intambara y'abacengezi yari irangiye 99 twakoze ubukwe mfite imyaka 19 yes ariko turasezerana itorero no muri leta twarasezeranye icyo nta kibazo nta icyo iyo bibazo mu byo leta arifite nta cyari kirimo cyo cyari kirimo byemeraga gusezeranya mva ku bishaka cokora nyine baragira bakaba kuri 21 muzagaruke musinye madamu arafite 18 nanjye mfite mwarasezeranaga mwarasinyaga ariko babasabaga kugaruka mu juri imyaka 21 gasinya indi sinya ya kabiri gasinya ndi masinya ye nuno icyo bakoraga bakwandikaga myiranga muntu y'umudamu wawe nawe akamwandika myiranga muntu yawe ibwo rero turasezerana ariko urumva nariho mu buzima bubi tuhite tujya kwibera mu nzu y'umutwa nyine ni wowe wadutije inzu yes. Nubu arahari umukecuru turamusura tujya kumusura kandi mukuzura umwuka wera uri muri iyo nzu cyane rwose ariko Imana rero iransetse ibona bino bizu ibona bimeze gute ntabwo Imana itinya kwinjira muri nyakatsi ubundi Imana yacu ni umunipereza ni umunipota ni Imana y'abakomeye ni Imana y'aboroheje ni Imana y'abari mu mazu ya kadasire ni Imana y'abari mu mazu aciye bugufi n'abari mu bihuru ni none se ntiyahuriye na Mose mu gihuru burya yashobora no guhurira nawe mu mujyi cyane rero ibera hose icyarimo ubwo buzima bw'ubukene wabubayemo turakizwa ubuzima bw'ubukene nabubayemo kandi pafe ndakizwa hari ya za Nyarugenge najyagayo mwivuga butumwa na za Muhima na za Kigali nyine Kigali yose nayivuzemwe ubutumwa nambaye inkweto za madamu n'ishati ye kandi nkumva nta kibazo mfite ukajya kuri donc uko ubonye mu ishati n'inkweto z'abagore akaguseka ariko yamara akumva uvuga ati yewe bya bintu we guseka ntiwamubuza guseka ashobora guseka n'uburenganzira bwe ariko gye nta kibazo byanteraga kuko nari nzi ko Yesu ashobora kunyambika mu gihe gikwiriye cyangwa se kandi nakubwiye ko ikintu nari ndambyeho cyane ari ukubona ubugingo kuko nibwo mwavuganye n'uwo kubwiye ngo ari ukubona ubugingo gusa wenda ndaguha ubuhamya bw'uburyo navuye muri iyo nzu nicyo nakoze n'uburyo Yesu yamfashe kuyivamo ni naho ambaje ngo mbese ngo ibirayi nabiriye ne si byose hari inkuru y'ibirayi wariye nyiri umwana nigeze numva uyivuga nabyo nabiririye muri iyo nzu nabiririye muri iyo nzu siko ndagenda ndabivangavanga ni ubuhamya bwinshi bugiye buhura ndashaka wenda kankubwire aho Yesu yansuye muri iyo nzu kuko ubuhamya bw'uburyo ibyo birayi nabiriye nabwo ndumva narabutanze ariko ariko ndagenda ndagusubiriramo erega abantu bavuka buri munsi banakizwa buri munsi kandi ibyo bivugaga harimo abatarakizwa noneho urumva twari tuburaye gatatu nari mvuye mu giterane ahitwa i Gasovu muri Rutsiro za Rutsiro wabaye akabumbye ubu naho wajyagayo yo za Gasovu za Gakeri nkambuka nkajya za Gihinga nkajya za Buganamana kajya za nkambuka za hakurya za Kibuye za paruwasi ya za Musongati kajya za Nganzo nkajya za Kirinda y'abadivantiste Gitwe nkambuka za Kaduha ngakubita irya ku gikongo nshuti yanjye Yesu yanshobozije kuzenguruka iki gihugu pe ndumva ubwo icyo gihe nkurikije ibintu uvuga ibyo bice byose uvuze wenda sibyo ko nanjye Imana yabingejejemo ariko ibingejejemo mu myaka y'iterambere uyu mwabigendagamo gute kuko uravuga Kaduha urumva ubaze Kibuye uturutse hano ubwo winjiriye
Gisenyi ninjiriraga hano igisenyi ugahe tuzamuka kuri ezine ninjiraga kuri punda ugahe tuzamuka mu rutsi nkajya za zanyagihunika ka kubita zanyamyumba nkambuka nkagera za terimbere nka Yerasa. Ubu byonzera sura yivuze. Nibuka ko ikozwe vuba. Ntabwo ari imihanda yabo ntagari. Wari umuhanda mubi cyane. Wari umuhanda mubi cyane ku buryo hakoragamo bisi imwe. Yabagi gusize ukagenda n'amaguru kandi ahenshi nagendaga n'amaguru. Kuko ari iyi byabaga ngombwa ko cumbika ubundi nabura bancumbikira kigira muri rwore nkaryama. Kandi uri mu murimo w'Imana. Ni cyane. Ukaryama muri rwore ugiye mwivuga ubutumwa. Cyane rwose. Uri umugabo wastaye umugore ngiye kukubwira akantu gakomeye nare naragahesha abantu Yesu ntabwo namuvaho kuko nabonye byinshi byiza n'ibibi muri uyu murimo nshaka ngo azampanagura amarira hari ahantu twagiye mwivuga butumwa hariya ku mu Uganda turimo kuvuna itorero rya DPR Uganda tuhageze mu bunyoro baratubwira ngo ibyo nari naryamye Imana irambwira ngo wicishe bugufi ibyo barakugaburira byose ubirye kugira ngo ubone kuvuga ubutumwa nari mvuye na Kivare noneho ndaryama Imana irambwira ngo wihangane ibyo barakugaburira ubirye ngiye kubona mbona marayika nzaniye inkende urayize inkende ndi ruyigite turiya tw'udukima udukende turiya njya nubona muri filime dufite dutaka inkuru tw'abantu noneho ngiye kubona mbona baravuze ngo akura akazi ntina akazi ni agake ni inkende rero mu byo kurya nuyibonamo ukomeze urye kugira ngo ubone ukubwire intego yawe idapfa nari kumwe na mwene data we ntabwo ndamuvuga ariko warabizi ko yari ingende ariko na warabizi yewe reka tujye tuvuga ibyo Kristo yadukoreye nibyo byiza tuvuge iby'uru rugendo dukomeza abari kuruzamo tubabwire ko bashobora kuruzamo ari firingi cyangwa bakaruzamo ari n'umubabaro ariko ko imbere hari ingororano Imana ishimwe ubwo rero twagiye kubona batuza n'ibyo kurya tubona bazanye inkende inkende se ukayibwirwa n'ikari inkende twadutuki twayuze uratubonye naratubonye naho bakabagiye agahanga ntabwo bari bakageze ayiwe turajya pafi ibintu biko yesu azampa umugingo ndabushaka ndabushaka ayiwe warariye tumaze kurya no kubera nabiriye mbizi chokora twamaze kubirya uwari ubakoreye aravuga ngo kuko muri ibi iyo mwibesha ntimubirye no kubica twari kubica intago bari bakijijwe abantu intago bari bakijijwe no twari tubajyanye ubutumwa ari mu bunyoro nyine mu Uganda ubwo nuwa ngo babi bakoze babishaka imisi kurikiyeho badutekeye inkoko gusa urabyumva eh nuwa ngo babateze nayo majanda bayabateze kushaka utwo tunuza kugira ngo nitubyanga batwice bavuge ko twabanga ibiryo ariko twarabiriye tumaze kubirya noneho muheraho mwabwira Yesu tubabwira Yesu ariko se pamphile namaze kubirya ngiye kuryama nibutse inkende nuko iteye nararutse manza nayo nonse narayarutse urebye inkende ni nk'umuntu ni nk'umuntu nuko ariko ubutumwa turabuvuga katugaruke gusa uyu muri murimo byinshi pamphile wambwiye ngo nkubwire ngo kubera iki ibi bintu mbyihambiramo yego nzabyihambiramo kandi Yesu azabinshoboza nzabigumamo shitana byumve nzabigumamo Imana ibyumve ikomeze impe imbaraga nshaka kwakira ingororano nshaka gusengera icyo Kristo yamfatiye rero nuko eso nkubwo kamvuge zipad iyo wararaga mu mukingo kandi urange ibyo bice byose wambwe ntago bituwe
usanga abaturage batuye nka hano hagati yawe ni naho bandi batuye ari intera ndende yabwo ntabwo abo gufite ubwa kuri bo pfiri mu nzira bo gusa nararyama gasimenye nuko bukeye ugatusinzira kuri umuririmbyi wa korali Yehova Yire ndayikunda cyane imye ngo ndyamye mu mahoro niyoroshimbabazi urukundo rwe ndugo rungose ukuboko kw'ibumoso kuranseguye kw'iburyo kurandinze kw'iburyo kuramfase mbese niki rero aho ndyamye nabwiraga Yesu ngo urabize ko ndaya undindira umubiri n'ubugingo mu izina rya Yesu amen karyama ngasinzira najya kumva nkumva inyoni ngo jwi kaba ndabyutse ngahaguruka ngagira ubwo komeza ivuga butumwa kandi mu rugo mukene birabirayi watubwiye ngo byaje kugenda gwe birabirayi niho nakubwiraga nari mvuye mu ivuga butumwa igasoba wabo wabayakabumbye nyine ndaza ngeze mu rugo sanga madamu aburayi gatatu na uri ku Imana nanye ndi ku murimo w'Imana ariko ho nari nagize umugisha bampitike ibihumbi 15 none bampaye 15 ndaza ndi muri bisi rero none urabize ko bisi vako yavaga ku Kibuye izigisenye na wa muhanda mubi nyine turashima leta yacu kubwa imihanda irimo gukora yego icyo gihe nyine waza guhagaze babaga ari benshi cyane ndabizi cyane cyane mu gikoni none umpagaze ubwo ukona gahagaze nyine bisi irimo kunzunguza udufaranga twari mu mufuka none ubakora mu mufuka baratujyana ayiwe 15 nageze kure zine nyine mvuye mu modoka uratubura nkoze mu mfuka nsanga nta mafaranga ubwo kandi uri mu murimo ndi mu murimo hari abantu bazi ko mu murimo w'Imana ntabigera yozo yaha uya reka nkubwire nta kibuzi bisitaza kuza ubizana zabonishana shetani ubizana zabonishana nabambari amakuba n'ibyago by'umukiranutse ni byinshi ariko uwiteka na none amukeza muri byose nanjye nkize imbeho kuko ntakubeshye rwose umbura rwose noneho rero ndaza n'amaguru mva kuri zine n'amaguru cokora nari mpageze saa tatu za mu gitondo nageze Musanze ko nari ntuye kubyanga bonyine nageze saa 11 n'amaguru uyu muhanda wo kuva ku Gisenyi kugera Musanze n'amaguru urumva nari navuye ku Kibuye muri iyo bisi kuva hava saa tatu nta nariye ahubwo narihuse narihuse pesi yampaye imbaraga ubwo se mu nzira ntabwo wivuvuturaga Imana bo ntabwo byabura nariganyiye nariganye ndabona ariko se Imana kuzi ko nari maze ibyumweru bibiri ku murimo wawe udufaranga nari ntahanye bakaba badutwaye kose Imana buriya bigenze bite ndabona ariko buriya burahari icyo yakoreye madamu we ndari nk'abantu bamusuye bamudufaranga ubwo buriya nitwo tuzarya nabandi shetani tanteshe ibihe byanjye nanagiye ngeze mu rugo nsanga madamu aburaye gatatu nicyo cyanciye intege cyane yego arambwira ati utwara rero tumaze iminsi tuburaye rwose wihangane ahubwo niba hari ikimana yaba yaguhaye waduha tukajya guhaha amarira ahita azenga mu maso kuva ku Gisenyi ugeze Musanze n'amaguru noneho pita madamu ahita afata ikibo ajya gusoroma umushogoro umushogoro urawuzi se yego ajya gusoroma umushogoro mu isambu y'umuntu twari duturanye urumva iyo nzu twarimo yo wahejwe inyuma n'amateka ntabwo nta isambu yari ihari urumva hari iy'abandi niyo iyo nzu nawe iye aho yari iteretse twabaga iyo sambu yayikodeshaga abandi twe tukabamo pamfi ibigori bigakoza amababi mu ntunzu simvuneho na kimwe bikera bakabisarura Sinshi ntashikeho n'ikigori na kimwe kugira ngo nindubwire bw'itorero n'abantu bamfatanye ikigori kimwe izina ry'Imana ryatuka cokora babaje nko gusarura kuko nyine ntawagomba kubyiba mpari nuko bakaba bati wafata ibigori bakama nk'ibigori nk'icumi kama nk'ibigori nka bitanu nuko nyine kajya kutsa nuko ubwo rero bigeze aho madamu ajya gusoroma umushogoro igiye gusoroma umushogoro nyine bamusangamo banyirabyo bamusangamo nyine yasanze ahubwo yasanze nyirabyo arimo
Aravuze nimwebwe mutumi bishimbo byanjye bitere yamuteye ibuye rigwa mu kibo. Ikibo madam nyine kiragira aza yiruka gitamo. Noneho ndababara niba ari umunsi nababaye umunsi narababaye. Kuko nababajwe nuko mvuye ku murimo. Imana ikaba yemeye ko banyiba na madam ugiye gusora umushogoro akamuteye ibuye. Yavuze ni Romana rwose manza udaha agaciro umurimo. Ariko ntabwo igikiranirwa ngo yibagirwe umurimo. Oya, uko kwari kwibwira kwanje. Eh, uko kwari kwibwira kwanje, ariko burya Imana ikunda umurimo igakunda n'abakozi bayo bahuriho. Eh, naho umuriza umuntu wese umukozi w'Imana uri ku murimo, ahumure. Ahumure, kuko ikigeragezo kitari igihano, kiba gihetse umugisha. Madama te bari banyisha ubwo ngiye kuvugana no byahise bihagarara mfata Bibiliya ndagenda njye ahantu napfukamaga mu gashyamba natangiye kurira gusenga ntago nari nkibishoboye naragiye narebaga hejuru amarira akamanuka kareba hejuru amarira akamanuka ngira Imana ntari koreho Imana burya nawe warampe umukekwere ndeba ubu ngubu iyo nkora ubuyede mu rugo baba baburaye gatatu si umurimo we mvuyeho kandi iyo ndeka kuwujyaho uratwari kugirana ikibazo yego nabwo wari kuza nkubita ngiye kubona mbona marayika pamfe n'Imana itabura guseruka n'Imana umva amasengesho buriya impamvu Imana iba kure yacu nta kwizera tugira yego ngirira ntyo nagiye kubona mbona marayika aramanutse amanagura amarira ako kanya arambwira ngo uhereye none niteka ryose tuzongera kwicwa n'inzara yewe haleluya haleluya ndavuga noya uko no kubesha ni igipindi ibi ryose nabivana amafaranga bayibye ibishyimbo umushogoro mwana mu bari bagiye gusoroma nabo bamuteye ibuye ntashora abona biravaye none madame arambira bra madame wanje buriya yarakomeye kundusha agira kwizera pe andusha kwizera yego ariwe atari koshere ntirabura uko bigenda nawe mwana uri kumwe eh none aravuga ati ntirabura oya we aho nari mfukamye nago yarahari ahubwo we yabonye nkomeje kurira aragenda afata ikibo ajya gusama babi ya kayote kayote yo ndumva utarapfa kuyimenya ni ibishiyote ibishoyote ya byagenda kumera nk'imyungu dutoya dutoya erega nanjye wa nanjye noneho aragenda ajyayo gusaba ayo mababi ya kayote nyine muyamaze ikiza tuyarye eh ejo no ngwamira myumvishi naga yenze ko biribwa eh uturatu babitura ryo hacana n'ubu ngubu ahubwo mbo ndubonye ndatuke n'uko ukuntu iyo kubisa mutumesa biryo nuko ibyo rero aragenda numva noneho marayika araza arambwira ngo amanagura amarira yarafashe mushwari amanagura amarira arambwira ngo uhereye none niteka ryose habuzicwa n'inzara ndava ntimva hejuru hejuru kose ibyo ntanzira wanyuramo ngo ntabare ariko dufite umukecuru w'umunyamasengesho dusenganaga yarasenze ngo mana we ngo inzira zawe zingana n'imyenge ya supanete zingana n'imyenge ya supanete kandi mana ngo ntabwo uri bakame ngo uzaturyarya Imana ishimwe urumva icyo nzi Imana yacu hirya y'inzira zanjye hirya y'inzira zawe ifite inzira zirenze igihumbi Imana ishimwe nge nabonaga ibyo 2015 nkumva ariyo nzira naryamo nkumva umushogoro ariyo zo nzira narye camo ariko Imana yari ifite izindi nzira ntanze irambwira ngo rero ubwo ubishidikanije urabibarirwa kandi ari bitangaza byawe wari kuzabwira abandi imva hejuru numva nyine ari bya bihumuriza byo mu mana yego cyangwa ibitekerezo byawe ndakomeza ndarira ndakomeza ariko ntago byari bisanzwe pamfere marayika yampanaguye amarira mbona gusa nabibonaga ari umuntu ari kumpanagura amarira yego aragenda agiye rero ndarira buriya mfite umukobwa wanje mfite umwana w'imfura nashingiye Yesu yampaye nareze mana mumpaye afite imyaka 2 nuko nyine muri bya bihe by'intambara yego ubwo niwe mfura yanjye yego ubwo we yarari mu rugo nawe nyine ari umwana w'umubabaro nyine wihangana imibabaro
mubana nayo eh nuko ubwo yarari mu guca matama buye nyine araho nyine ari nko kwigumanya ngo inzarirekeraho kumurya noneho ngagiye kubona abona umuntu araje ngaramubwiye ati biteshane byiza papa rengo papa ari gusengera ari mu gitari ngo no mama ngiye gusama buye akayoti ngo ari kwa Fabian none se ngoza numufuka ngo mbashirire mwibirayi mwana tese biri tuza numufuka mbashire mwibirayi kana karagenda kajya mu nzu kazana gafuka ngo nyine nibyo kambiraga kazana gafuka karagafuka kariya ku biro 25 kumuceri ngo ndasuka muno unatese ako kabamarira iki teko ntacyo kabamarira genuza numufuka munini ati mufuka munini uhari niwe papa azankorera mwuburire mu matora nyine nigifuka nari ndasabye mu bacuruzi kugira ngo nzashire mwibyatsi none ngene nshireho hejuru y'amakoro none se ndakagurira matera nange ntayo mfite pamfere bura haraho yadukuye haraho abantu bajye bibuka aho Yesu yabakuye byibura bibuke ko ibyo baryamagaho bidakwiriye nabona ryamye kuri Duduma nabona ryamye kuri Dubure matera acyarazamura ibiganza avuge ngo ndagushimye Imana igiteye agahina nuko ibyo byiza Imana yatanze ari byo abantu bakorera ibyo narabibonye hari iminsi Imana namwe ngo nisenge amasengesho y'iminsi irindwi kandi ntari bundajyaname no kuburiri nibwo numvishwe mu matoro ryo iyo umuntu amaze iminsi atayiryamaho niba ukurikiye n'iki kiganiro umaze iminsi uryama kuri matera ubuyivuyeho gato wongera uryame hasi uzongera uhagaciro matera avuge ngo byibura Mana ndagushimye ko wampaye matera nararyamaga ku migogo nunabona umuntu Imana imuhaye matora akabyina nibwo uzabiha gaciro nawe kuba ku mazi myaka ariko ngakubwira ko matera yakoze ishani wanje matera nashima Yesu burya tunyuza ibizigo kugira ngo tubone nibyo kuvuka buriya niba ariko ndabwira mugenzi wanje ukinyura ibizigo byibura ukibona ko ari ku musozi w'ibibazo ahumure igihe kizagera azabona kasikoni ry'umunezero ahubwo nibiba na ngombwa yibagirwa aho yavuye ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo nimurya mugahaga ntimuzibagirwa ntabwo byari byiza ko twibagirwa rero umwana yaravuze ngo none se ngo none ngo kinari cyo papa arankorera mu matera undati rero azakugurira asabira ikindi wehozana mbashirire mwibiraye azongera gusabira umufuka wo kuraramo nange na madamu twararaga mu mufuka Biki mwaraga ubwo mwarimo akoza namwe mbese uwo mwana yashaka ko azaryama ku buri nk'ubwo muryamye ko kuko twafataga icyo gifuka to we na tukajya ahantu hari ibarizo umurama buri abantu bw'ibarizo umurama akaba ari udutsindagiramo n'ubwo ngubwo iyo ni matera ubwo mwakoreshaga nk'imifuka ibiri mwebwe imifuka hari bifuka abacuruzi bagira binini bazanagamo imyenda by'amabaro by'amabaro bazanagamo n'ibikweto birebire binini ndabyibutse nibyo ubwo rero nibyo ngibyo ukabidodesha urushinge kugira ngo wamura mutavamo nuko ubwo rero nabwo yabaga indi matara none abwo baravuze ati zana umwana aragenda zana wamufuka ngo agiye gusuka arahirima kwangu igira yo ndifasha arasuka cyagiye mu ngibiro bigeze nko muri 300 arangije ubwo nge nararize ndambiwe ndaza ndataha maze gutaha ndaza ngeze mu nyine ngerageza guhanagura amarira ngo umwana atabona ko nahoze ndarira nero ngeze mu rugo ngo mbe papa ko ngo wahoze urarira ntoya ngo none se ku maso ye kwari amwe amarira nta marira mfite ngo yango biri kugaragara ko warize ntoya uriya rero pamfire itaguhishe abantu bakubona ngo bakubona nubwo wakihisha abantu mu bibo nubwo wakihisha nubwo wakwihisha Imana itaguhishe bakubona tujye tureka Yesu aduhishe nuko rwose Yesu ni uhisha umuntu mu bibozo bakagira ngo yarashubijwe naho umuntu yararushe ariko iyo Yesu aguhishe Mana we nuko ndanaje rarangira niyo yani nta kibazo none se n'amaso yawe yatukuye ndaza mpageze nuko ninjiye mu nzu mbona byabira abarambwiye ngo maze ngo hano batuzaniye ibirayi tinde ntimbabarira Yesu nahoze ndagutuka numva ko ari nk'ibiro bibiri cyangwa bitatu none Imana we nari ndi kubona nta nzira wabona ngo ngaburire none uzanye ibirayi ntuhimbazwe uwite ntuhimbazwe nirukira mu nzu mu kujya kure nsanga ibirayi ni ibirayi Jeannette Karame
ibi birayi ni bande babizanye uwe ari mu mabuye rimwe kabiri we ibi birayi ni bande babizanye ngo niwe ariko ndakubwira ibi birayi ni bande babizanye ngo ariko niwe agakomeza ngo katane karino ariko mbwira ibi birayi ni bande babizanye urumva icyo gihe urakara kuko umwana ari kurangara ngo ariko ngo siwe ngo mbese uri kumumbaza ngo ntiyambwiye ngo mwahoranye ko nge nahoze ndasengera se hari mu gitari none wabonye ndi kumwe nandi ngo nyine ngo yambwiye ngo mwahoranye ngo se yambwiye ngo mwahoranye mu gitari ngo muri gusengana ngo yambwiye numva ibintu birahindutse ngo yavuze ngo yitwa bitangaza ko yambwiye no bitangaza ngwi twahoranye mu gitari ngwi ndi gusenga ngwi nibuka rya jambo yambwiye ngo urabarirwa ibitangaza kandi wakagombye kubyirebera n'amaso yawe kwizera kwacu guke gutumye tutaka mbona n'ubuhamya duha abandi yego ubwo madame yavuze nti none se nti bande bari bamwikoreje ngo none se hari ubwo yari yikoreye none se birabirayi ni bande babiyezanye ngo niwe yarabifite mu kingo mu kiwe yesu wite Ugumana ufite cyo kingana gute? None urwo rwebo rwari rungana rute? Mumaze yasutse ngo arangije ngagishira ngo mwisha ngo mu mufuka w'ikanzu yari yambaye. Sendi kurota. Nabo nibirayi nkabone birafatika fiziko. Nari umwana none nkabone umuntu umwe ntago yabyikorera. Uwo kubimbwira nawe nkabone nawe ari kunshanga. Ni none se anyuze. Aravuze se wa mubaje ngatuye. Atuye Nyabirese nguye none se kuko mwana yaramubaje ngo none se ibi birayi kubishize hano ni ibyande ngo ni ibyanyu none se tubirye nguye turyeho atuye muzabirya byose none se mbwire papa ngo uruwahe muhamagare se ngo yamwihorere none se mbambwire ngo uruwahe uruwe Nyabirehe oya uruwo mu Buhoma oya uruwo mu Ruhengeri oya uruwahehe ngo mubwire ngo gitangaza yagusuye ngo wawe ni mwahoranye hariya uri gushidikanya ni ukoze anyuze he kwagaza hano mu mbuga arasimbuka ngo papi abantu bazi ko nta mana tugira dufite imana dufite imana yaciriho ni imana ivuga bikaba yategeka bigakomera nti none sagaze ngagaza hano mu mbuga ngo arasimbuka ngo ngo yarari kureba ngo uruhinje Wari yambaye ikanzu nziza kubera aho twari dutuye hari hafi n'umusigiti wari yambaye amakanzu ngagiye kumera nka yababandi basengera hano haruguru ngo ariko ngo ntabwo asa nabo ngo yari mwiza ngo yari ari guseka nahise nongera kurira kwanza navuga ndi Yesu nakugishije impaka tuba tubonanye wenda hari n'ibindi nari kukubaza nari kukubaza ukuntu nzava muri inzu y'abantu nari kukubaza uburyo nanjye nzabona iyanjye nzu nari kukubaza iby'uru rugendo none kubwo kukubwira nabi ugiye utambwe ntariko ndaje dunza ni ibirayi kandi ibirayi warabiriye nta budafite ubwoba warabiriye pamfi warabiriye cyari ibirayi byiza ibirayi ubu ngubu hano dufite ibirayi byitwa ku ruseke iyo ku ruseke ndumva abatubuzi b'imbuto mbese bano badutuburira imbuto ndumva ikozwe ntabwo irengeje imyaka itanu byari bimeze nka ku ruseke kandi ibyo ni bya mbere yawe kandi ibyo urumva ibyo birayi nabiriye muri 2023 mikrofone yawe ntije kure gusa nanjye ngo tega amatwi nubwo ndi gutita muri 2023 urumva rero byasaga na ku ruseke icyo gihe nta munyu twari dufite madamu yaraje arahata arabiteka twumva bisa n'ibiri mu munyu bimeze neza urabyumva turarya ubwo kwari ugutogosa nyine nta kindi twari dufite twagerekaho urumva nibyo twariye byonyine ahubwo ibirayi bibisoko y'ibiryo gute ni ukuvuga ngo ibyo birayi twagize ubwoba nabwiye madamu nti ngwino uhate turye dupfe n'ubundi aho kugira ngo nicwe n'inzara ndicwa n'ibirayi araje arahatse si birayi byose kuko bizanywe nande nkanyeganye zigifuka wa abantu ntihata turye ibirayi yarahase turarya
tumaje kurya noneho ndagenda mbira abanyamasengesho twasenganaga uko byagenda ahi wacu mu rukuru bakagati siko ko birari nimuze muri bakaza bakarya aba magrupe y'abanyamasengesho hano mu mugi wa Musanze bazaga mu rugo abaje kurya ibirayi bakandanira umuceri bakazana isukari bakazana ibihimbo tukabatekereza urumva byahaye nk'ubukera rugende bazaga kurya ibirayi bakazana ibindi biryo eh tujye kureba ibirayi byavuye mu ijuru niho nanyoye nido banza nikira igikombe kinini cyane nido kuko ntari nzi nido urumva madama sukamo nkuri guteka igikombe kandi ibintu ntabwo biri gufata sheri ubwo ari guteka nyine yagize azi ko ari ifu urumva uwari watuzaniye iyo nido witwa imakire araseka ati yo ati ntabwo ari ukubabikora bateka amazi n'amazi yashya bakajya barafata ku kiyiko bagashyira mu ntuza mu gakombe nterekada ntitwagize ngo ni ifu imeze tuzi ko ari pate jone urumva rero niho twanyoye na nido niho batuzaniye ibishyimbo ibirayi turabirya pampe ibirayi twarabitekaga ntibishyire pe mwabire nk'iminsi ingahe se ubu twa mana yo mu ijuru ntibihorose ibirayi nge nibuka amezi umunani oya oya none si ibyo birayi amezi umunani byaba bitaraboze ntabwo byaboraga ntabwo byaboraga none reka nkubwire habaga nk'ingihe twasuwe na wenda nka korali yose hakaza nka grupu y'abanyamasengesho abantu nka 30 40 tukabatekera kuri ibyo birayi aho madamu yabihasa bigeze ugasanga ni naho bikire yewe bariye bahaze bariye ibirayi mukabitunga amezi umunani ngenda kubwira nimuka muri uyu mugi wa Musanze twarabyimukanye ntabwo nzigiye byashiriye ko nabonaga bibaho bitamera kwa kundi birayi reka reka kuno ngo biragira bimere oya ahubwo ajya gusanga ugasanga byibura wenda byagize urabona birahunze bise bihunze bigize ukabona ubundi wajya kuri ugasanga ubundi ukagira ngo ni ibyuya byajemo icyuya urakeze mbese nkurume kurume ugasanga wenda byatohereye nu bigahora bityo ntago byigiraga bikira ntago mwagurishijeho se oya watinyu ntago nabigurishijeho ntago nabigurishije ubwo se mu itorero wanyu bagufashe gute mu itorero iwacu kigihe twari dufite regionali wacu yitwaga munyankumburwa nawe yaje kubiryaho baravuga ati ibyo birayi koko bya nabo baje mu rugo mwarabikarangaga none urumva utuvuta hari igihe twabonetse none washyiramo n'utuvuta bigafata umva rimwe warabirya ukumva ni nk'amateke ubundi wabirya ukumva biragize ubundi wabirya ukumva harimo ibimeze nk'ibijumba urumva byari ibirayi ariko birimo n'ibindi bintu ntamenye tutamenye rimwe urabona kurya indyo imwe yagira wayirambirwa ntiwayirambirwa ariko rimwe urabirya ukumva bimeze nk'amateke y'amabungu hari ukuntu twaduteke tume tugira ubuheri yego ubundi wabirya ukumva biri kuzamo nk'ibijumba ubundi ukumva biri kujya kumera nk'imyumba urabyumva noneho rero ibi abatuzaniye ibishyimbo wagereka ibishyimbo rimwe ukumva kuko njye ntago mpumurirwa ntabwo njye mpumurirwa ariko abahumurirwa uravuga ngo noneho ngo biri guhumura ngo wagira ngo harimo ngo imyumbati ngo wagira ngo ne twashyizemo n'ibijumba nyine byagenda bihinduranya impumuro bitewe na vitamine imana ikeneye ko muri byagenda bihinduranya impumuro rero wenda kugira ngo nkubwire oya ntago matera tuyisimbuka nubwo nkonje matera tujye kuri matera matera rero twasuwe n'umukozi w'imana n'ubu turasengana ni pasiteri David n'ubu aba hano ku cyicaro cy'ururembo rwacu muhoza ariko nanone tubana muri gurupe y'abanyamasengesho yitwa gurupe abanyarukundo ni perezida nkaba visi perezida ni inshuti pe ni inshuti yanjye inshuti yanjye ndamukunda noneho rero yaje kunsura we ni umusirikare yabaga hano mu kigo cya Nyakinama none aje kunsura nyine araza urumva muri iyo nzu nabagamo ahageze nyine nta byumba byabagamo kuko wahagararagamo
ukareba aho buri wese aryamye none nagezemo arareba nawe yasanze nyine tuburaye nawe noneho arazaje kudusura byabireye byarashize oya ni mbere y'ibirayi ho gato uyaje kudusura mbere y'ibirayi ho gato kubwo tugiye kubuhamya bwa matera ibirayi byaje nyuma ya David no ubwo yaje kudusura noneho yaje kudusura araza nyine aravuga ngo oya ni nyuma y'ibirayi inyuma y'ibirayi kuko yaje kudusura noneho araza ageze mu rugo ahubwo madamu yaratwite madamu yaratwite noneho atari kurya ibirayi noneho araza aratureba nyine ampa amafaranga 2000 ngo tujye guhaha noneho madamu barambiye ngo bibande ku gaceri ko nyine we arakubasha ibirayi yebwo yarashaka umuceri nyine ibirayi ntabyo yarashaka kubera yaratwite noneho njye umuceri naho urya giyo nagiye mu giterane yego noneho ndagenda bya 2000 byose mbigura umuceri ikiro cyari 600 yego nguzemo nka 3 naguze ibiro 3 wirumva nyine ubwo ndaza ngeze mu rugo madame arawuteka umuceri koko manza yaratetse nk'ibiro 2 n'iki safuriya yaruzuye umuceri turawurya rero tumaze kuwurya turaryama noneho twararaga muri cya gifuka nyine nk'uko nakubwiye nuko ubwo mfate kuko n'uburumviye imbeho uko imeze buriya ubu hano nta mbeho ihari ubugeze hano haruguru ku byangabo nibwo wakumva imbeho muvandimwe nibeshye nza nyine nta kintu cyo kwifubika mfite naje izuba ryaka ariko ubu bwenge ubu nzavugira ntera ariko urumvaga babigoye bino bikapu n'ibi byuma byose mu ntoki ngo kubitaho n'igikote ntago wabitwara ubu rero buriya hano haruguru gatoya niho haba imbeho ubu hano mbese ubu hari ubushyuhe kubera ari umujyi haruguru aha igisiga kirakonja kikamanuka mu giti kikananirwa kwiramira kikagwa hasi kigapfa kubera kunanirwa kurambura amababa yesu we buriya gukingura nk'ingufuri kugira ngo ufungure ewana intoki ziragagara ku buryo utashobora kugera hano kuri za byangabo gutyo za nyabihu harakunje cyane ubwo rero imbeho yabaga nyinshi tukambara umufuka mu maguru tugashira umufuka mu maguru nyine kuko imbeho yo mu birenge buryo irababaza ino ngashyiramo amaguru na madame agashyiramo amaguru mu mufuka umwe mugahindukira mutese ubu mva guhindukira umwe yakoraga mu amaguru undi agakora mu amaguru none ubwo umwe yahindukira undi akongera agashyiramo amaguru sha nawe noneho rero kandi uri umustar uzenguruka hirya no hindu ubwo n'ubundi buhamya bwihariye nzabugu nzagaruka pe nzagaruka tujye no kureba anonsi ya noneho rero ubwo uwo mufuka nyine twarawufashe turawigomwa kugira ngo tuwuhe umushyitsi imbeho itawumubana nyinshi noneho tumuzanira umufuka tuti muraryama muri uyu mufuka toya reka ati nta muntu warara mu mufuka noneho ati nta kibazo genda umufuka turawujyana nyine n'umusirikare nyine ntikaburamo naye ati reka ati naha atarahanara haraye ati ntabwo yari imbeho umufuka turawujyana rero tujya kwiryamira sha yaraye akomanganya amenyo urumva yaramukubise noneho mu gitondo rero ndavuga ati ngwino hasi y'umusirikare wanjyanye he kandi ati ngwino kareka ndabyutse turagiye anjyana mu kigo iwaba inyaka inama ampa matera ampa n'udushuka 2 ampa n'2000 arambwira ati rero uwiteka arabizi ko nzabana nawe imana integetse kukubera mukuru wawe imana iguha umugisha ubwo ntegera imodoka ndazamuka ngeze mu rugo rero madamu ati wa mugabo iyo matera uyikuye ni matera rwose niyo bampaye bakaguha matera bakaguha n'amashuka cyane
Uyaragize ngo ubiteruye ahantu. Ayaragize ngo nyiteruye ahantu. Chuti yanje imana ni umukozi w'umuhanga. Abarambi atumva rero matera aragiye arayishashe. Maze kuyisasa ashiraho na twadushuka. Aba mbona aja honda ari kuri ati. Iyi matera ni nduyigoye ntari kose wa mudamu. Kumbwiye ko iyi matera ari David uyimpaye. None waruzi ko twatunga matera ntoya ariko imana irabikoze. Waruzi ko natwe twagira matera mu nzu ntoya ariko nyine imana irabikoze. Ati rero David ni mukuru wawe? Oya. Ni munumuna wawe? Atoya. Ni mubyara wawe? Noya. Ni muramu wawe? Noya. Ni iki cyawe? None se kari Yesu waduhuje? Ni mwene data muri Kristo. Ati rero David afite uwo mukoresheje. Afite uwo yakoreye ni Kristo. Nti ni wenyine. Rero Kristo utumye tubona matera. Turabigenza dute? Nti nyine ni ubwo nzamushima. Atoya nshaka ko tumushima uyu munsi. Abantu bajya bibagirwa. Bajya bibagirwa. Abantu bajya bibagirwa Imana imaze kubakora imirimo n'ibitangaza baribagirwa. Agahiga umuhiga ati numpa urubyaro. Nzakora ibi nibi. Agahiga ati Imana numpa umufasha mwiza. Nunkorera ubukwe. Nzakubaha. Agahiga ati Imana numpa umugabo. Nzagukorera. Agahiga ati Imana numpa umwana. Nzagukorera. Iyi ipfa kubikora gusa. Kugira ngo bibuka ko bahize. Mani gitubabarira nuko ubwo madama ati rero nge ndabiza abantu bibagirwa vuba ushobora kwibagirwa aya makoro twaryamagaho ushobora kwibagirwa iki gifuka waryamo mu mashuka ukibagirwa nshaka ko uyu munsi dushima Imana nti none se turayishimisha kuko nabirindwi yampaye mbiguzifu ubwo nimbona amafaranga nzamushima ati none se ufite amafaranga ati ntayo mfite ako nshaka kurana nshimye Imana rero none se turamushimisha hari amafaranga ufite ati nayo atumva ishimwe nteguye niri reka Imana ibanzize irare kuri iriya matera none tuyoroshe tari amashuka none nge nawe tuzayirara hejo twe turaraho twararaga noneho rero twe tuzayirara hejo ntumva barakubeshe sinshobora kurara hasi Imana yampaye matera Sungu byo bine aho najyamiye hasi birahagije ngomba kujya Nasa yumvaga Imana iri buze kahakwira Buriya reka nkubwire Hukomeye yiyerekana nk'inyembaraga no kuworoheje yiyerekana ngo yoroheje Buri Imana none se kiturimo turangana na matera Ntariko wa mugani Noneho abaravuze ati ibanze zirareho twe tuzarara hejo Ayo rusa n'amashuka. Abantu barusheri ugira kinindi mikino. Nge ntago narara hasi nabonye matera. Ubusuretse kwirata narara gahe ntarabone iyo matera. Ubwira umuntu ngo ngune tiye kurara imbere y'Imana ati reka reka reka. Cyabara kubesha. Ati reka reka reka. Ati ibyo ni byo basase. Hari kera. Nyamare yakagombye ku icyo gihe kera. Nta matera yagira. Akemera kuyireka akajya kurara imbere yayo. Akajya kurara ku gasambi. Nuko madama ati reka nkubwire. Naraye muri iyi nzu nta rubanza nakugezeho wanyambariye inkweto nta rubanza nakugezeho wanyambariye ishati nta rubanza nakugezeho ariko kudasasira Yesu matera biradutanya kandi ningi wacu sinzagaruka kuko iyi matera wimye Yesu ngo arareho sinzayirara naho nawe Yesu erega wowe byamenye akomeye niwe nshuti dufite niwe uzadukura haturi niwe uzaduhembura niwe uzaduhindura amateka none nutamusasira matera ariyo ufite ubundi bintu uzagira uzabimuha nge ntabwo nabana nawe ubwo wirukanye Yesu k'inshuti nkuru nta nindi nshuti uzagira ihuje nawe ntabwo nabana n'umuntu udashaka kuraza Yesu mu nzu ye reka oya aho kugira ngo ugende ngaho Yesu azarareho none gusa Yesu arabashimye Yesu Musa akibatabara birangiriraho ariko igihe cyose twakagombye guhora dushima mu bibaho byose twakagombye kumushima yatuzamuye mu ntera twakagombye kumushima twabyaye twakagombye kumushima twashatse twabyara rimwe tukamushima twabyara kabiri tukamushima twaba tugeze mu ntera runaka tukamushima kuko Imana ni nziza ibihe byose Imana ni nziza ntingabazarareho none gusa
Madama ati nyine ni uyu munsi nshaka kwararaho ariko atubanzirize kuri ubu buriri. Sawa ati kandi umwarayishashe se cyangwa umwarayizinze? Oya ya nyine yaravuze ko agomba kuyisasa agashiraho n'amashuka Yesu akaza akaryama. Nase umushitsi yagusuye ni ujya no kumworosa agiye kuryama. Oya wowe ushiraho amashuka ukamusasira neza wakaza kiya. Ari bwiyorosa. Akiyorosa. Oh no. Arava ati kandi urabanza wihane. Uko ari wanze ko Yesu aza kurara. Imana imbabarire kwanga Yesu kwaza kurara. Nuko afata ijambo ry'Imana ampa indirimbo turaririmba turasenga turangije none ubwo yayigisha ijambo ry'Imana arangije ubwo zaba warafashwaga. Ese ko nende kwa n'umugore ndaje hasi nyine ni kwa kwishushanya kw'abantu hari abateranaga badahari nanjye nari nsa n'udahari ariko nanjye numva ndi kwicira imanza ko nari ngiye kubuza Yesu kuzaho. Noneho ubwo birangije turasenga nyine ngo turyame kugisambi twiryamiragaho nyine noneho tukashyira amaguru muri cya gifuka. Noneho rero twarasenze ariko navana Imana mbabarire kuko wari ubonye ko matera nari nkwimye matera mbabarire ubwo nyine na madamu nawe turasenga tugisenga twumva birahindutse isengesho ryanze gucika. Madamu avuga ururimi avuze ururimi nanjye njya mu rurimi turasenga turasenga kandi isengesho ryo kuryama mva risengesho rito ya rwose turasenga turasenga ngiye kubona mbona ya nzu yacu turimo wasenga ukabona hari umuco rwose tugiye kuba twumva akazu kacu karanyeganyeze. Kamwe karyaga ya nyine nyine iyo nzu iyo wahejwe inyuma n'amateka twumvira nyeganyeze twumva umuntu araje atunyuzemo hagati nge na madamu twumva aragiye ajya muri ka kamatera twumva noneho karanyeganyeze karakatse none arangije mbisi nk'umuntu ugiye mu buriri arangije ndavuga nti Yesu we nari ndi kugukinisha none uraje numva nyine ko hari igihindutse iyi Imana ije hari igihinduka. Yego ngiye kuba numva ijwi ry'Imana riravuze ngo ibyo nzakora byose kuri wowe si kubwa amaboko cyangwa imbaraga sawa pamfi abantu icyo bari cyo nabo bari bo nta ruhare babigizemo si kubwa amaboko cyangwa imbaraga zabo ni Imana igira umuntu ikamugira uko ishaka ikamugira umubosi cyangwa ikamugira uworoheje ikamugira ukomeye cyangwa ikamugira umunyantege ikamuha cyangwa ikamwima irambwira ngo ibyo nzaguha byose si kubwa amaboko cyangwa imbaraga sawe ubonye ko wageze wanjye nta buriya nta buhanga nta n'ubwenge niyo yemeye ko ngira hariya ntuye irambwira ngo ibyo nzagukorera si kubwa amaboko cyangwa imbaraga sawe ahubwo nzabikorera kwiyubahisha. Umuririmbyi yararimye ngo kwikomereza umuririmbyi yararimye ngo aka gasura dufite ni Yesu aka gasura dufite ni Yesu Yesu ni we munyembaraga Yesu ni we utubeshejeho Yesu ni we udutunze Yesu ni we utwambika Yesu ni we utugaburira ubwo noneho abaravuze ngo ibyo nzagukorera byose si kubwa amaboko cyangwa imbaraga zawe arangije abarambwiye ngo nkugize umugabo mbere hose wari iki ubwo nari iki burya abantu ni abagabo kuko Imana yabagizeho yego abantu na baratunze kuko Imana yabibahaye yego yarambwiye ngo nkugize umugabo noneho nanjye ndireba se koko nari umugore nari umusore si ndi umugabo ndiki ndiki ubwo noneho iryo jwi ryanteye ikibazo cyane kuko iryo jwi naryumvanaga na madamu nawe iryo jwi sinahanuye madamu ntiyahanuye kandi twari mu nzu twembi na kakana kakana ntago kahanuye ahubwo ni ijwi numvaga na madamu aryumvise kandi rikavuga cyane nkaryumva yarambwiye ngo kugize umugabo noneho ngewe ndireba ndavasi koko umuntu wajya mu giterane yambaye inkweto z'umugore koko najya mu giterane nambaye ishati y'umugore kuko ubundi nari umugabo mba ndarira mpita ndarira
none numva madame aravuze ngo urakoze Yesu ngo kukumugiza umugabo ngo nanjye najya ndibaza icyari cyo ngo gikanyuye uri imana idashigikiye umuntu yamugira igishungero najyaga ngo nanjye najyaga ndibaza icyo ndicyo kikanyubira ngiye kumva numva irongira avuze ngo rero nti ngo ndakwambitse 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 numva madame aravuze ngo urakoze Yesu ngo kukumwambitse ngo na, ngo maze ngo muhiye myenda ngo mungurire mwinkweto n'ishati ngo ni ndambiye kwambarana nawe ndarikose uyu mudamu ubundi ubwizo nkweto z'umugore wambaraga zabagaze meze zipe bo nundi kweto tumwe twacaguwa twabadamu twabamama kwagiraga nk'agatsikarekare agatsi kwakunda gukora umukara ukunda eh twabaga ari umukara bakunda kuducuruza ari akiruhura noneho nkane imbere dufite utuntu tumeze nk'uturabyo nk'uturabyo zari inkweto z'abamama zifite nk'igitsi urabona bari abantu bavukanye ubumuga bw'ingingo zitaresha amaguru atareshya hari ukuntu igitsi cy'inkweto imwe kibari kinini hari inkweto roza zimeze ziba zari zimeze nka gutya ibitsi bisa nk'ibiteruye ariko ukuntu kandi wewe wayambara ukumva wanarembye none numva narembye numva narembye nta kundi noneho rero irambwira ngo ndakwambitse buriya kuba ndashima imana ko yanyambitse nuko irambwira rero ngo ndakwimuye kujyanya aho abandi bari buriya umuntu ntabwo yatura mu mugita w'umutujemo oya buriya niyo ituza umuntu niyo yubakira umuntu ubwo rero irangije irambwira ngo ndakubakiye ubwo madamu byose niko yabyumvaga ndangije nkumva nkavuze uyu mudamu ko ntari guhanura ko nawe atari guhanura ari kubwirwa n'iki byo numvise rero ni imana ibera hose icyarimo ubwo matera imbera matera nyumva ntyo ubwo ndara kuri matera gusa icyo nakubwira cyo matera gusa sirimana matera nibyo byanyimuye nibyo byanyambitse nibyo byanduje mu mugi nibyo yakugize umugabo nibyo byangize umugabo gusa nabwira abantu ko gukorera imana bizana umugisha buriya gukorera imana bihesha umugisha ukora abantu rwose nibakorera imana kuko ijambo ry'imana rivuga ngo ni mubingerageresha gukorera imana umurimo umuririmbyi wa hano nanone yararimbye ngo umuhate wacu si ubusa ku mwami ntabwo umuhate wacu ari ubusa ku mwami nubwo abantu batagushima ariko iyo ukorera yiragushima ntikiranirwa ngo yibagirwe imirimo imana ishimwe cyane namaze gukonja ku buryo no gufata mikoro numva ntangiye kunanira ntabwo nkubeshya ni ukuri uraza kunkoraho mvuga ukuntu umeze uranambaye agapira k'amaboko magufi nicaye hano hasi ntabwo byoroshye kandi ndagomba gutaha i Kigali ndagomba gutaha i Kigali ubu bwije bishoboka nka saa tatu zigiye kugera ariko nzi neza ko icyatumye imana ikurinda ko ari ukugira ngo n'udukurikiye yumve ibi bintu amenye ko ashobora kubohoka ndifuza kuzagaruka noneho tugasubira kuri kiriya gice cya mbere ku buryo umuntu ashobora kubohoka uyu munsi we yakora iki ngo abohoke imbaraga twabivuzeho tubisimbuka kandi ndifuza ko tuzajya gusura n'uriya mukecuru noneho akansobanura ukuntu icyo gihe yari yahindutse nka marayika nawe ibyo bintu bikora gute nagira ngo udusoreze niba hari ikintu wumva utava imbere yacu utavuze nabwo ngo wakanya ubundi usengere n'ababoshye muri rusange urakoze cyane reka dusoze n'ijambo ry'imana turasoma ijambo ry'imana ritoya umurongo mutoya cyane ijambo ry'imana riri hariya mu gitabo cya kabiri cya Mose igitabo cyitwa kuva ibice 28 umurongo wa 40 kugeza kwa 40 3 haranditswe ngo abana ba Aroni uzabohere amakanzu abanza ku mubiri ubabohere n'ibishura n'ingofero bibe ibyo kubatera icyubahiro n'umurimo iyo myambaro yose uzayambika Aroni
mwene so n'abana be hamwe nawe ubasige. Ku murongo wa 42 kandi uzababohera amakabutura y'ibitare bayambare batagaragaza ubwambure ahere mu rukenyerero ageze mu bibero. Aroni n'abana be bajye bayambara uko bagiye kwinjira mu ihema ry'ibonaniro no kwegera igicaniro ngo bankorere ahera kugira ngo batagibwaho no gukiranirwa bagapfa. Rizamubere itegeko ridakuka we n'urubyaro rwe ruzakurikiraho ijuru ritwiteho. Mwene data mukundwa, ndashaka ko tuganira ku ijambo ryitwa ikabutura. Ikabutura cyangwa se amakabutura. Amakabutura ijambo ryitwa ikabutura ni ryo nshaka ko tuganiraho. Nshuti yanjye Aroni ni umwe mu Bayisirayeli Imana yakuye mu Egiputa. Aroni ni umwe mu miryango 12 yahagurutse mu Egiputa. Aroni ni umwe muri uwo muryango watoranijwe kugira ngo akore ku rutambiro. Muririmbye aririmbye ngo mu magana menshi y'abanyabyaha yantoranijemo, si benshi bagirirwa ubuntu bwo gutoranwa. Nshuti yanjye, ndashaka ngo tuganire kuri iri jambo ryo kubohoka twifashisha iri jambo amakabutura. Amakabutura Aroni rero n'abana be berezwa mu Bayisirayeli bose, mu miryango ya Isirayeli yose. Aroni n'abana be abari bo bahamagarwa. Nshuti yanjye, zirikana umuhamagaro wawe. Bene data, muzirikane guhamagarwa kwanyu. Ujyu hagaciro umuhamagaro wahamagawe. Ujyu hagaciro umuhamagaro Imana yaguhamagaye. Uwubahe. Muri iri jambo uzahasanga indi myambaro, amakanzu, ibitambaro, ingofero. Ariko icyo tugendereye ni ikabutura. Ikabutura rero, amakanzu tuyavuzeho gato, uzasanga mu amakanzu y'ibitare, amakanzu y'imikara. Amakanzu buri wese uriho yambaye ikanzu. Umugabo yambaye ikanzu, umugore yambaye ikanzu, umwana yambaye ikanzu, umusore yambaye ikanzu. Ushobora kuva ngo yihe kanzu, buriya ikanzu, amaguru ni ikanzu, amaboko ni ikanzu, amaso ni ikanzu. Kuko buriya amaguru hari abatayafite, kubu yafite ntacu watanze, ni ikanzu Imana yakwihereye. Amaboko ni ikanzu, ubuzima buzira umuze ni ikanzu, umugore mwiza ni ikanzu, umugabo mwiza ni ikanzu, akazi keza ni ikanzu. Chokora amakanzu aratandukanye. Hari amakanzu y'imikara yakabayonga, hari n'amakanzu y'ibitare. Ikanzu y'umukara twayivugaho gatoya. Ikanzu y'umukara buriye ubupfakazi ni ikanzu y'umukara. Ni ikanzu umuntu yambara y'umubabaro yijimye. Ubupfubyi ni ikanzu y'umukara. Ubukene ni ikanzu y'umukara. Uburwayi budakira ni ikanzu y'umukara. Ibibazo runaka, ibigeragezo ni ikanzu y'umukara. Ariko iyo kanzu abantu bajya bayambara. Kandi ijambo ry'Imana rivuga ngo hahirwa uwihangana ibimugerageza, namara kwemerwa azabwa ikamba ry'ubugingo. Umuririmbyi yarimye ngo murinzi we menyesha igihe. Iwacu ni muhero. Undi agiye kumusubiza ngo ijoro ririjimye cyane. Iyo umuntu yambaye ikanzu y'umukara, ijoro ryiwe riba ryijimye. Noneho rero iryo kanzu cokora hahirwa uwihangana ibimugerageza. Nanone tujye ku makanzu y'ibitare. Ikanzu y'ibitare, kuba warize ni ikanzu y'igitare. Kuba ufite akazi ni ikanzu y'igitare. Kufite umugore mwiza ni ikanzu y'igitare. Kufite umugabo mwiza ni ikanzu y'igitare. Kufite abana ni ikanzu y'igitare. Kuko hari abambaye ikanzu y'umukara badafite urubyaro, babuze urubyaro. Weho rero kuba ufite abana ni ikanzu y'igitare. Amakanzu y'igitare ushobora kuyagerekiranya, ushobora kuba ukora n'umugore akora, abana biga neza, ayo ni amakanzu y'igitare agerekeranye. Hano iwacu mu rukiga umuntu yambara n'amajipo ageze muri 4-5, abamama ba hano iwacu
Kusi ukuma nacho imutwaye na amakanzu y'igitaro ushobora kwegerekeranya ushobora kugira mangazine ukagira imodoka ukagira umugore mwiza ukagira abana beza n'amakanzu agerekeranye n'amakanzu y'igitaro gusa ikanzu amakanzu menshi agerekeranye Imana ibwira Aroni ngo ariko abana ba Aroni munsi y'amakanzu bambaye habonekemo n'amakabutura ikabutura wambaye amakanzu menshi ukagwa hasi amakanzu ntabwo yabuza kukureba ubwambure wambaye amakanzu menshi kugufata ku ngufu biroroshye n'ugutwikurura amakanzu buriya amakanzu nta security agira iyo umuyaga uhushe wambaye ikanzu uretse gushiraho ibiganza ikanzu yabwite dore uko yabaye ikanzu nta mutekano uha uyambaye rero ikanzu umuntu yambaye amakanzu 10 nta kabutura irimo ukamubwira ngo najye hejuru ku gisenge wenda gusakara uhagaze hasi yarunyanyagiza kuko yarunyanyagiza rwose narabibonye muri corona mu minsi mike ya corona abantu bari bambaye amakanzu y'uburirimbyo abantu bambaye amakanzu y'icyo bari cyo ariko umuyaga warahushe ngo ugasa ukibaza ubukristo umuntu yari afite ugashaka ahubwo ari buri bukabura bararunyanyagiza ariko buriya ikanzu y'umukara iyo hari mu ikabutura ubona ashaka kuvuga ikigeragezo cyose iyo hari mu ikabutura nta mupfakazi wafatiranye yego uje gutwikurura yakanzu tariko urabona iyi kanzu ngo umufatiranye na yakanzu yirabura akakubwira toya imbere hari mikabutura barakubesha hari mikabutura umuririmbyi ukijijwe umuririmbyi wambaye ikanzu y'igitare dufite abana babaririmbyi bafite amakanzu meza bafite amajwi meza ariko iyo nta kabutura irimo aririmba neza ariko bakamuterinda yego gutwikura umuyagura huho utifu uje wese akamureba uko ashaka impamvu abantu benshi bazamuka mu ntera ugasanga na apotre ugasanga ni bishop ugasanga ni reverend ariko wajya kumureba ugasanga yateye umuntu inda cyangwa yariganije umuntu nuko nta kabutura irimo yagiye hejuru yambaye amakanzu ariko nta kabutura irimo azamuka nta kimuproteje afite nta kimurinze ni nta kimurinze cyane rero nshuti yanjye bene Aroni Imana irababwira ngo nshuti yanjye abo Imana yazamuye nta kibazo abari mu bigeragezo namwe mukomere ariko ikizarinda umuntu ni ikabutura bene Aroni bambara iyo kabutura ihere mu rukenyerero sinzi niba umuntu yadukurikiye ubisoma iyo kabutura kutayambara byatumye Imana ibica ya batazakorwa n'isoni ndetse bazana hera bagapfa kutambara kabutura ubwabyo byatumye Imana ikwica dufite abantu benshi bambaye amakanzu agaragara bambaye ibyubahiro runaka ariko bagiye ku rutambiro nta makabutura gusa rero icya mbere cyo batarapfa bazamwara ikindi kandi hirye yo kumwara bazapfa kuko arabwe ngo bambare ayo makabutura abarinde batazamwara kubwo kwerekana ubwambure bwabo icya kabiri batazapfa kuko aho bakorera hakwiriye kuba umuntu yambaye ikabutura dukenyera ukuri twambare gukiranuka Imana yace tugirenza cyane rero twasoza uravuze ngo tubwire abantu guhembuka kwiza ashobora no kuba mu mubabaro ariko ikabutura yambaye ikazatuma hembuka n'ibyishimo nokuri ashobora kuba yambaye ikanzu y'igitare namubwira ngo kuba afite impano runaka kuba ari umuyobozi runaka w'itorero kuba se ari mu nshingano runaka narebe muri uwo mwambaro mwiza w'igitare yambaye arebe ko hari mwikabutura kuba afite umugore mwiza kuba afite abana beza kuba afite imodoka nziza ni byiza ariko narebe bitaba amakanzu gusa atagira ikabutura niyo mpamvu iyo yambaye amakanzu y'ibitare menshi arimo amafaranga menshi arimo ibyiza byinshi hari igihe avuga ngo ntabwo nkiriho kunywa fanta ntabwo nkiriho kugira ntabwo ngikwiriye umugore umwe naho muri y'amakanzu nta kabutura igizite irimo Imana idushoboze kwambara umwambaro ukwiriye urugendo turimo rero
kubohoka nabwira bene data bahumure ntiba niba aboshwe n'umwambaro wirabura nahumure ntajoro ridacya niba kandi nabwo aboshwe n'imyambaro myinshi y'igitare yamwirunze ibisubizo bikamubana byinshi akumva ngo basigaye baramusuzugura ngasigaye aragendana n'abantu bamusaba gukora nk'ibyo akoze arahirwa tabohwa n'icyubahiro abohorwe n'umwami wacu yibohorere mu mwami kuko Saduraka na Meshake na Bedenego baribohoje baravuga ngo bagambirira mu mutima kutiyandurisha ibyo kurya byaho hantu niba buhoke babwira Imana ngo nukuri ibyo twa tugize byo byituboha kugira ngo ejo tutamwara hirye yo kumwara tugapfa Imana iduhe umugisha mu izina rya Yesu urakoze cyane nakoze ibiganiro byinshi maze ntago ndi mutoya muri ibi bintu ariko nzi neza ko umuntu wese uri kuri iki kiganiro bitari by'amangabutima na bya ni by'amatitere abantu batwika bakagira gute nzi neza ko azanshimoze mu biganza kandi nawe azaza kugushimira Pastor urakoze urakoze inshuti dusengere dusoze reka dusenge mana data wa twese turagushimye tugushimye kubwo uyu mwanya mwiza uduhaye hari benshi bifuzaga uyu mwanya utemereye Dawidi yigeze kwifuza kukubakira inzu ntiwabimwemerera umubwira ko Salomari uzabikora ntacyo twatanze kugira ngo nge na Pamphile uyu munsi tugezeho iyi tariki tuyigezeho ahubwo ni urukundo rwawe izina ryawe rishimwe turagushimye ko tudahuriye muri kabari turagushimye ko tudahuriye mu bibi tukaba duhuye tuvuga ishimwe ryawe manu himbazwe rero mukiza turinginze ngo udushoboze kuko turabanyantege nke tubabarire aho tutagenze neza kandi nyakubahwa Imana kuko ineza yawe ni nyinshi kuri twe umumaro wawe ni munini kuri twe dushobora kuba twarakoze ibidakwiranye n'ibyo wadukoreye utubabarire murengeze twari hano mu ijambo ryawe duhana ubuhamya tuganira kukugira neza kwawe watugiriye data ushimwe rero turinginze ngo ukomeze uturindire muri ubu buntu data uturinde kwibagirwa aho twakuwe nawe uturinde mwami kwibagirwa ineza watugiriye uturinde kwibagirwa mwami imirimo n'ibitangaza wakoretwe n'abacu ahubwo tujye duhora tuzirikana ko nta kiguzi twatanze kwari ubuntu bwawe gusa watugiriye rero mana yacu tugiye gutandukana mwene da tujyane nawe kandi natwe usigarane natwe ukomeze turindira umubiri n'ubugingo mu izina rya Yesu amen